Reka mbacira umugani ubaganira kari reka mbacira umugani namwe mumvireho reka mbacira umugani ubaganira kari reka mbacira umugani namwe mumvireho bihehe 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 Reka mbacira umugani ubaganira kare reka mbacira umugani namwe mumvireho Teru umugwi wanje Minteru umugwi wanje Gateru umugwa handi Ngundu ni ngundi Yazanye ibya demokarasi ngo umuntu wese ni ngundi Minteru umugwi wawe Gateru umugwi wanje Minteru umugwi wanje Gateru umugwa handi ngo umuntu ni ngundi Biheha kibivuga Intari muteru urwara Biheha kibivuga yewewe Intari muteru urwara Imutambi kurwara Warundi rurahugoho Iruti kuramujisho Toriranagana Mazuma minye ishamba Ahaha muri nyamaswa Itegereje inyamaswa Kona zibaye ibikange Ahamagara gakwavu Kokagabanye inyamaswa Kaba kame karacenga Kihinduranye n'iminsi Nge uko nzigabaya Urakwari Reka mbacira umugani ubaganira kariho reka mbacira umugani namwe mumvireho reka mbacira umugani ubaganira kariho reka mbacira umugani namwe mumvireho bihehe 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 Oh,
Washington DC hano muri Amerika dutangira ibiganiro byacu by'umutsi kwa gatandatu ni tariki ya 25 zo kwezi kwa kabiri umwaka 2017 muri kumwe nanjye Serge Ndayizeye wabategura ikiganiro cyacu cy'uyu mugoroba nkaba ntangira mbihanganisha kubera ibibazo bya technique dutangiranye nabyo ariko nkaba ndizera yuko noneho mwamunyumva ko natangiye mvuga nkaza kubona ubutumwa ko mutarimo kunyakira mutanyumva ku maradiyo yanyu bikabine jere kongera kubana namwe nshuti bakunzi bateza amatwi radio itahuka kuri uyu mugoroba rero ntabwo nari maze igihe nkora ibiganiro byo kuwa gatandatu nimugoroba ariko kuri uyu munsi igitumye ngira ngo tuze mu kiganiro cyacu cy'uyu mugoroba ni ukugira ngo dutangirane n'inama ya 14 y'umushyikirano uyobowe na leta y'agatsiko kayobowe na Perezida Paul Kagame abakurikiye ikiganiro ijambo yavuze rifite iminota 50 atangiza iyi nama ingirwa nama y'umwiherero kuko nta nama nge mbonamo nayigeranya n'inama y'impyisi zigabana inyama niko biba bimeze iyi nama ya 14 n'amagambo yayavugiyemo ayitangiza harimo kwiheba ikintu natekereje na nza no kwibandaho ni ukwibaza niba Kagame burya nawe ajya yicara umutima ukamukomanga akicuza amahano yagize mu ruhare muri 1994 aratangira avuga ati amateka twaciyemo ati kubera iki byabaye habitabaye ahandi ese navuga nti mama noneho ka umutima wawe umukomanga umutima ukamukubita mu gatuza ku buryo wenda yazajya mu ntebe pretensia ibyo nibyo nibaza ariko ntago bivuze ko ari byo ko ariko bitekereza ariko njyewe wenda usubize nyuma nkavuga nti umuntu burya agira etape z'ubuzima camo agira n'igituma yavuga ati ndajya mu ntebe pretensia nuko burya hari ibintu bihora bikugaruka muri we muri wowe bigatuma wibaza niba Kagame kuba avuga ati amahano twaciyemo ariko ubwo aravuga abandi abanyarwanda muri rusange ariko ntavuga ati amahano n'uruhare nabigizemo nge naho nza kubiganisha n'uruhare rwa Kagame ntabwo ndi bavuga abanyarwanda kuko abanyarwanda bo babaye ba victime ba leta mbi zagiye ziyobora u Rwanda akenshi usanga bitwaza izo ryina ry'abanyarwanda ariko banyiri kubikora batareba uruhare rwabo baba babigizemo turibanda mu kiganiro cyacu cy'uyu mugoroba rero ni kuri inama y'umushyikirano ku nshuro ya 14 yatangiye uyu munsi njyewe mu ijambo Semuhanuka yavuze rikaba ari ijambo mbona ko rifite byinshi rivuze tukaba tuza kuriganiraho birambuye muri iki kiganiro ndi kumwe na Ali Abdulkarim akaza kwifatanya nanjye nkaba nizera yuko na n'umuyobozi w'urunyarwanda mu Bwongereza bwana Jean Pierre nawe aza kuba ari kumwe natwe reka mwongere munyihanganiye gato cyane kugira ngo ndebe niba ibyuma byanjye bimeze neza ko nanjye mfite akabazo duhite dutangira ariko mbere yaho gato Ali Abdulkarim ndagira ngo umbwire niba amajwi akugera
kutugeraho neza niba baduteza amatwi mutwumva neza mbere ko twahita dutangira ikiganiro cyacu. Ali Abdul Karim, ikaze mu kiganiro. Serije, urakoze cyane, turakumva neza kabisa byatunganye. Ku bandi batwumva ku mirongo ya telefone, ndagira ngo na mukanya kuri Facebook live ndizera komeza kuba mutwumva, YouTube live, TuneIn live, ku mbuga zose zishoboka radita bigomba kujyaho kugira ngo umunyarwanda aho ari hose abashe kwishyira yizane yumve ibiganiro byacu. Ndizera yuko mutwumva neza, ariko munyohereze ubutumwa bugufi cyane kuri WhatsApp mumbwira niba mutwumva mu kanya kagufi cyane tureta dutangira. Bwana Jean Pierre, niba mutwumva nawe aho ngaho mu Bwongereza, ikaze mu kiganiro cyacu. Urakoze Serge, ndakumva neza. Nanjye ngezeho mu kanya nikumva amajwi agenda neza, ndagusuhuza cyane, ndasuhuza na Ari turi kumwe. Ubwo mukomere turi kumwe. Murakoze cyane, ubwo amajwi agenda neza mume gusage kigufi cyane kitageze no ku munota, tuze dutangira ikiganiro cyacu. Thank you.
Rwanda reka dutangire ikiganiro cyacu cy'uyu mugoroba nongereye mbihanganishe kubera ritari y'ibyuma byatangiye bintenguha ariko kuri kano kanya tukaba twizera yuko nta yindi ritari ishobora kongera kuboneka shimire mwe mwese mudukurikiye mutwumva hirya no hino uyu munsi wa tariki 25 igabiro hakaba hatangiye inama ya 14 y'umwiherero w'abayobozi bakuru b'igihugu cy'u Rwanda mubyo tumaze iminsi twibaza mubyo tumaze iminsi tunenga Semuhanuka Perezida Paul Kagame nawe akaba yanenze umwiherero wa 14 ubundi ukavuga utari ku bundi hiherera nde nandi Kagame rero wagaragaye bwa mbere uyu munsi mu gikorwa cy'umuganda cyabereye muri Gatsibo akaba yavuze ijambo ry'iminota 12 mu gikorwa cy'umuganda mbere yuko berekeza mu nama ya 14 y'umwiherero w'abayobozi mu muganda yakoze mwabonye ko ngo yatangije ngo igikorwa cyo kubaka amashuri akabwira abitabiriye uwo muhango cyane cyane abaturage bo muri Gatsibo ababwira ati ibi ni ibikorwa byiza cyane byo kubaka amashuri muzabona n'andi mashuri menshi agiye kubakwa hirya no hino atari hano ari no mu bindi bice bitandukanye ababwira akamaro k'umuganda aho naho turaza kwibaza impamvu umuganda awukomeyeho kandi mu gihe bateraga u Rwanda muri 90 umuganda yari urwanyije avuga yuko leta yari iriho yakoreshaga umuganda ari uburetwa ibyo ntabwo bitindaho by'umuganda kuko yavuze byinshi ahubwo icyo ndi bugarukeho nuko yavuze ibigomba kujya muri aya mashuri uko mwabonye amashuri y'abanyarwanda meze menshi yenda kubajyaho kubagwaho akaba yavuze ati aya mashuri hagiye kujyamo ibyo bita za class bimwe bya smart classroom avuga ngo smart board ati kera muri buka ko mwandikaga kubibaho afite n'ukuntu abivuga nkaho adashaka no kubivuga ko Kagame ntabwo ari umunyarwanda atandukanye n'abanyarwanda bamagana uko babivuga nkuko nawe atigeze bibamo avuga ati hagiye kujyamo za class board nyine bazabandikaho ari byo bijyana na class smart classroom arangije avuga ibintu byo kugira isuku mitiwere mu mushikira mu mwiherero ho ijambo ry'iminota 50 turaza kurikina turagenda dukata ibice bito tubiganireho nta jambo ngira ngo dusige kuko amagambo yose ya Perezida Paul Kagame ateye ikibazo dutangira banyarwanda banyarwandakazi ubundi uyu mwiherero ntiwagombye kubaho kuko nta kuntu wajya n'abantu inshuro zirenga 14 kwiherera bakagaruka ari babandi hari ibindi muza kugenda mwumva kwibaza utari kwiyobaye ku nshuro ya mbere ya kabiri ya gatatu kugera ku nshuro ya 14 ukagenda usakinga ba ministre wirukana abandi ba ministre wowe ugihari harya twavuga ko ikibazo ari aba ministre bari muri cabinet yawe muri gouvernement yawe cyangwa ikibazo ni wowe uri au sommet de l'etat ufite ikibazo gituma na weakness mu bayobozi igaragara nizimbye mu magambo Ali Abdul Karim ndeka ngushimira na bwana Jean Pierre tujye kwifatanya muri iki kiganiro nkaba natangira ngira ngo twumve igice cya mbere kiri jambo rya Perezida Paul Kagame kugira ngo dukoreshe amagambo ye nyirubwite ari bugenda mvuga mbere yuko dutangira tuganira kugira ngo abumve ikiganiro bajye bumva ibyo tuvuga na nibyo twagiye tuvuga ariko dufite na record evidence gihamya igaragaza yuko umuyobozi dufite ari bunaniwe ibyo biraza gushimangira ibyo tunenga ibyo tuvuga tuzakosora byigaragaza kandi biva no mu kanwa kwitwa umuyobozi w'igihugu cy'u Rwanda navuze nti ashobora kuba yumva radio itahuka navuze nti ashobora kuba atega amatwi ibiganiro dukora buri munsi akaba agira ngo akosora abaminisitiri cyangwa abayobozi bakuru bari hariya ariko ikibazo ndagira ngo mvuge ko atari abayobozi bamwicaye imbere ahubwo ikibazo ari we ubari imbere ufite mu bitekerezo bye icyo yita ashaka kuderivuringa ariko bidafite ireme ry'umunyarwanda mu biganza bye bitareba umunyarwanda bidaho umunyarwanda gato urugero natanga ni nk'ariya mu muganda cyamuzindiye ariko se umunyarwanda ye smart class yo kwiga umunyarwanda abashe kubaho akeneye smart classroom smart yaneza abantu bayobozi ngo bagendaga ku matelefone ko ari bizi mu matelefone ariko ati nimukoreshe smartphone nimukoreshe telefone muzibyaza umusaruro ati nababonye mu mabase ku ifoto
mwese muhuze mutaganira bihindutse none icyaha kuba bose bari busy kuri smartphone ati mwari kuza mu mabisi muganira kandi mu minsi ishize yababwiraga ati mwese focus muzikire ku matelefone ese umugabo ayofite yandwara ya bipolar mu mutwe cyangwa ari psychopath ibyo yifuje babikora ati mwabikoze muri be ko na focus mu mabasi kandi urababwiye ngo bagendane na ibintu byose kore kuri telefone baga urumo kwivuta ikibazo twanzura twihuta reka twumve igice cya mbere cya Perezida Paul Kagame ahangaha mbere yuko dusange tubiganira ndetse bunonaho yakarusho tugiye ku umari minsi nka kabiri yogira kambanze ashimire akazi kenshi dufatanya gukora dukorera igihugu cyacu mu nshingano dufite zo gukorera abaturage zo gukorera igihugu ntawe dusize inyuma birumvikana rero ko ntabwo twaba dutera intambwe kandi intambwe iragaragara igihugu kigenda gitera ntabwo intambwe yaba igaragara nk'imaze kugaragara ku mikorere y'igihugu cyacu naho kivuye naho kijya n'imibereho y'abanyarwanda bidaturuka ko hari ibyiza bikorwa hari na benshi babigira mu ruhare ibyo nagira ngo mbibashimire nk'abayobozi b'iki gihugu ndetse ubwo ndashimira n'abaturage kuko byinshi dukora ntabwo byagira umusaruro no kuri bo batabyitabiriye kuvuga ngo inzego zose n'abaturage dukorera hamwe iyo ntambwe igaterwa nanone ikindi nakwibutsa muri izo ntambwe dutera ubundi amateka tumaze n'iminsi impindura matwara aho tuvuye naho tugana nk'abanyarwanda ndavuga igihugu cyacu cy'u Rwanda n'abanyarwanda harimo byinshi by'umwihariko ndetse biduha nanone kubaho gukora kumva ku buryo nabyo bishobora kugira umwihariko wabyo kubera isano bifitanye n'ubuzima bwacu n'amateka yacu aho tuva n'aho tujya
nyirango rero nishingano nini iremereye dufite tuba twifuza ko buri wese aba akwiriye kubigeramo imyumvire mizima nubwo byaba bitoroshye kuri buri wese ariko ngira ngo iyo byose tubifitemo ambition ambition ishingira ibintu bimwe by'umwihariko nanone cyangwa duterwa na bimwe muri ayo mateka yacu ambition itubaza ngo kuki wahera no kuvuga uti twibaza ngo ariko kuki kuki ari twe twagize amateka asa nk'uko tuyazi abantu bose mu bihugu byose kuki ari twe byabayeho kuki ari twe twagize 94 kuki ari twe twagize amateka yahereye mbere yategereje kuri 94 hari byinshi dusangira n'abandi abandi bo duturanye abandi mu ntara ya Afurika ariko kuki ari twe twagize uwo mwihariko mwihariko wa genocide yabaye hano mu Rwanda genocide n'ibyatumye ibaho iyo ntaho tuzabihungira ni ibintu bizadukurikirana bizahora bitubaza ngo kuki tugerageza uko dushoboye tukahangana n'ingaruka zabyo tugeze kure muri byo ariko ntaho abanyarwanda bazahungira ikibazo kibaza ngo kuki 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 ari twe byabayeho kuki ari u Rwanda byabayeho urumva rero ibyo ubwabyo biduhaye ikindi kintu cy'umwihariko ikindi kintu cy'umwihariko kivuze ngo kugenda muva muri aya mateka mujya aho abantu bakwiriye kuba bajya bagana aho ibihugu bigana kubera iri zina bizabakurikirana igihe cyose muzagomba gukora ibintu bijyana igihugu aho mukifuza ku buryo butandukanye n'ubwo wenda mubona abandi bakoresha uburyo bwo gukora kugira ngo muzave muri ayo mateka duhanagura ayo mateka genda tugabanye inkurikizi zabyo bizadusaba gukora ku buryo nanone butandukanye n'ubwo wenda abantu bamenyereye bazi babona ahandi binaganisha muri yo ambition muri ubwo bushake burenze
bwo kugira ngo tuva huvuba tugana ho abantu bakwiriye kuba bagana mu majyambere imibereho myiza muri rusange tuba abantu bazima nicyo rero nise ambition dufite tara ambition gusa ariko birimo na sense of urgency kuvuga ngo ntagushaka kugendera ku muvuduko nk'uw'abandi turashaka kugendera ku muvuduko nk'uwo ibibazo by'umwihariko byacu bidusaba umwihariko wacu w'amateka uradusaba sense of urgency forget about many other examples you can give about how things are done in other places that's okay there is our thing here we must do hari bitureba y'umwihariko bitagomba kuvuga ngo ariko n'abandi ko ariko yaba bigira ngo kuba bigenza batya umwihariko ambition the sense of urgency n'agaciro duhora tuvuga buri munsi a dignified life that we must live because in our history there has been that huge deficit so we're trying to fill that gap we're trying to cover an extremely huge deficit I will not take long trying to analyze and debate with you and all kinds of things the origin of this and that we have had time to discuss we can have another time to discuss this but my main point here today is to say there is a bad history there is our ambition and desire to get out of that situation there is a sense of urgency there is a life of dignity that we deserve to lead and live tahuka ijwi ry'Abanyarwanda icyo ni igice cya mbere cy'umukuru w'igihugu Perezida Paul Kagame murumva iyo minota 13 yose aravuga yitonze yutse umutima yagaze ku mateka twaciyemo agaruka yibaza impamvu ari twebwe Abanyarwanda u Rwanda byabayeho agaruka yibaza kudapfusha ubusa ubwo mateka none atangiye kuza yibaza iyo sense of urgency igomba gutuma abicaye hariya badapfusha ubusa ayo mateka twacyinzemo nge nibajije nti ese Kagame yaba yikomanga ku mutima akireba mu ndorerwamo akareba uruhare rwe
mbere yuko atangira gupointinga finger gutunga intoki abandi bamuri imbere ndagusha kwizimba amagambo ndagira ngo mwe munteze amatwi barumwe mubimbwira ko nje banabitekerejeho Ali Abdul Karim kuri iki gice cyane tumaze kumva urabyumva ute Serije uranyumva neza ndakumva neza ya Serije banze nyemere banze nsuhuze abari kutumva na mugenzi wanjye Jean Pierre ndagushuje cyane ngushimira no kuba wigomye ukaza muri ikiganiro nkaba nshaka Serije ngo nyemerere ubwo bwa mbere nje kuri radio kuva nava muri USA mu kumuhango wo kwibuka intwari yacu Colonel Patrick Karegeya ndashango nshimire cyane bimazeyo abayobozi bihuriro muri Amerika cyane cyane umuhuza bikorwa wa Amerika Denise Rugendo ukuntu yatwakiriye ukuntu babyitwayemo abashimirana organizing committee iya function yo muhango wo kwibuka intwari yacu Patrick komite yari bishinzwe ku intara y'isi amenye ku rwego rw'isi yose uko babikoze ashimira bose abo mu Bubiligi uko babyitwayemo hashimira abo mu South Africa uko babyitwayemo hashimira abo Australia uko babyitwayemo nkabashaka no gushimira abanyarwanda bose ababijemo abayoboke bihuriro nyarwanda babijemo inshuti z'u Rwanda zose zabyitabiriye turabibashimira turarecognizinga urukundo bafitiye intwari yacu hapfa umubiri ntago hapfa umuntu so spirit ya Patrick iracyariho ariko wari na occasion yo kwibuka inzira karengane zose zirimo kuzira akozi turiho yo kureba ngo impinduka zo zikenewe mu gihugu cyacu zirimo kugenda imbere Serije bibaye byiza yuko aya magambo ya Kagame turi buze gusesengura aza yemeza icyo duharanira yemeza icyo Karegeya Patrick intwari yacu yazize ku musozo uraza kumwumva wavuga ati okay birakorwa biragira bitya ariko hari ikintu kigomba guhinduka nuko gusa tutarimo kukireba cyangwa tudashaka kukireba impinduka ni ngombwa tugomba guhinduka imitwarire so narabyemera wenda arangiza nibwo aza akabyemeza ariko no muri ibiganiro maraza kureba yuko intwari yacu n'izindi ntwari zacu zimwe zifungiye magereza izindi zaza zishwe izindi zakoze ibiki natwe twese tukirimo guharanira tugomba kumenyesha ngo abanyarwanda ibyo nakagombye no kuvuga ngo birakenewe bigomba kugerwaho so aremera yuko bitariho cyangwa ibyo bakoze ntabyo barimo gukora ariko noneho hari alternative ivuga ati tino bintu turabajya imbere turabiridinga koze tuyiriho iyo ni ihuriro nyarwanda ni platform y'amashyaka atanu kuko twese duhuje imigambi ariko hari n'abandi bantu wenda twakwita nka civil society nabo baguma bavuga bati impinduka irakenewe impinduka irakenewe ubwo bavuga nk'abajambo bavuga nk'abamahoro iwacu hari ya group y'abadamu hari n'abandi bantu b'amashyaka yandi abanyarwanda rero Kagame arimo kubabwira ati ntabwo mureba yuko impinduka hari igikenewe kugira ngo ibintu bihinduke abanyarwanda bo nibahaguruke badebe so Serije rero nkaba nshaka ngo nk'uko warunyemereye nawe ngushimire kuba wateguye kino kiganiro ukanadutumiramo ubwo ndaje gushimira abo bantu bose ndashaka mbizeze yuko tuzahora twibuka iriya ntwari kandi namwe nkaba mbasaba yuko igihe mugomba kuzajya mwibuka Kagame yatangiye ijambo rye avuga ngo amateka yacu ngo amateka y'u Rwanda ni unique kuki ari u Rwanda kuki ari u Rwanda rwanyuze muri ibi ngibi Serije ndemeranya nawe ndemeranya nawe cyane kuko wasaga ngo Kagame nkuko wabivuze yumva bino biganiro byacu arabyumva kandi abyemereramo ariko ikibazo ni iki
ikibazo nuko afite inyungu ze bwite zituma adashobora kwemera ngo akurikize ibyo tuba tumubwira. Arabyumva, yemeranya nabyo, ariko ntago ashaka ngo akore iki, ntago ashaka ngo agire uruhande ababishoboye babikore. Aravuga ati history yacu iri unique, dituma tuba unique. Nibyo koko, abanyarwanda ni abantu bonyine nge nari nabona kuva nabaho bagira umuperezida ubicira bakaruca bakarumira cyangwa se bakamusingiza. Uzi nka uri abantu benshi cyane biciye abagabo babo ariko bakabaha ubuyobozi bakabyemera, biciye bakuru babo bakabaha ubuyobozi bakabemera, biciye abantu bakaruca bakarumira, bagira batya bakaruca bakarumira. Uvuze ukuri nk'uko uriya mwana wa Rwigara Diane yabivuze, mu Rwanda honyine aho umuntu uvuga ibitagenda cyangwa ibipfuye ariwe ubizira, ababikoze ntagira icyo baba. Uravuga uti mwaka ibyo amafaranga bibye amafaranga yaruka kare, bakakwirukana akazi kuko bigeze kwirukana Bideri wari umukuru wa New Times, bakanamufunga kuko yavuze ngo bibye amafaranga yaruka kare. Ariko bayibye bajye Musimusoni n'abandi bibye amafaranga yaruka kare pe bakagenda ntacyo bibabaye. Actually ni munda Kagame ntagira icyo baba, ahubwo ubu bivuze ngo kuko yabyanditse ngo ubwo arashebeje, kandi avuze ukuri ntabwo ashebeje, ariko avuze byabaye bifite na gihamya akagira. So mu Rwanda niho hantu honyine hari unique. Si buri gihe duhora tubivuga tuti ikibazo ntabwo ari Kagame gusa, ikibazo ni Abanyarwanda, kuko nk'uko Kagame yabivuze, ibibazo yavuze ibyo duhora tuvuga biri historical, byatangiye ku gihe cy'ubwami. Bamwe bavuga Rucunshu, abandi bakavuga Rucunshu itaraba, abandi bakavuga ibiki, hakazamo leta ya mbere, repubulika ya mbere nayo ikaza, bagahindura constitution. Nawe muzi yuko Kayibanda nawe yahinduye constitution, uko yagiye nawe uko bamwishe urabizi, uwamuvanyeho Habyarimana ntiyabyigiraho, baza bamwita umubyeyi bagira ngo waraza yazana impinduka. Byagenze birabaye, FPR iraza yari ifite programu yayo, FPR ubwayo nayo iraza irabita, habaho na genocide, bica Abatutsi bataranabica barabasuzuguraga, nta Mututsi wigaga, nta Mututsi wavugaga, nta jambo yagiraga. Bigeze aho ngaho n'Abanyanduga nabo babura ijambo risigara abantu bamwe. Ariko ibyo ngibyo FPR ukagira ngo yabyigiyeho irabireba, kuko niyo bya bindi iyo utize history yawe itarebeye mu history yawe, iyo utize abantu ibyo bazize cyangwa ukareba abarimo guharanira ukuri, urongerwaga mu makosa. FPR yakoze ibiki? Nayo muzi ibyo yakoze za Kibeho, muzi ibyo yakoze za Congo, muzi Kagame uko yigamba ati abo twishe twarabishe, ahubwo ikimubabaza n'abamucitse ubwo si yabatandukaniye na ya nteramwishe. Muzi bamubaza ati warashe indege ya Habyarimana, bose tuzi ko ariyo trigger y'intuza, akavuga ati I don't care, ntacyo bimbwiye kuki mwishe ntabwo nari nshinzwe kumurinda. Muzi ukuntu yita abantu byaroboranye nabo ngo ni ibigarasha, ngo ni shit, abantu bagakoma amashyi. Kigamba yuko yishe Karegeya imbere ya breakfast, abantu bakabaye nk'urusengero, akabaye kwitwararika cyangwa ukitwara ngo abantu bagakoma amashyi. Hari umuntu wambajije atari ko sibiye by'u Rwanda byo ni ibiki, umuntu aramutsa gusa mugakoma amashyi? Mu Rwanda rwonyine ufite umwihariko wa buriya buhake cyangwa guhakwa birenze urugero. Mu Rwanda rwonyine Serije ubanza umaze kubona temoignage nyinshi private cyangwa no ku maradiyo, se abantu bakubwira ngo ni u Rwanda rwonyine ho bashobora kwica umuntu nka Rwigara, polisi ikazi ikabeshya, akaba yashyize imyaka ibiri umuntu bavuga ngo yaramugonze ngo yararutse batarongera ngo bamugaragaze. Ni u Rwanda rwonyine ushobora gusenyera Rwigara inzu ye, bamaze kumwica bakamusenyera inzu, abantu abacuruzi bakaruca bakaromera bagacicika pe. Ni u Rwanda rwonyine ushobora kwica umuntu nka Jean de Micho bakamwica mu kinacyo paroma igakeke kikabukikarumira, nibaze ko umuntu yapfuye ate ntabeho n'ikintu kibaza byagenze bite yaguye ate kuko yaguye ngo habeho nibura banahindure nayo masikariye. Mu Rwanda rwonyine umuntu ashobora kukasa amasasu atatu mu mutwe, ubwo bivuga rwa bukamba ja
Jean Paul mu Rwanda rwonyine ufite umuntu umukadiologist wabaye docteur wa president kumara imyaka irenga 14 ashobora kuvuga ngwe yarwaniraga imbunda afunze muri prison prison y'u Rwanda tuzi ngo yarwaniraga bakamurasa mu Rwanda rwonyine basubira kurasa umuntu ufite amapingo ndavuga Muhammad Munyengango ndavuga wa mwana bavugaga ngo niwe waroze brigade ya Ruvusha nundi gitifu barashe ni Urwanda rwonyine bashobora kurasa tagira ikiba mu Rwanda rwonyine bashobora kurasa metre toy nzamwita ngo kuko yasimbutse roadblock bakamurasa ku mutwe bakamwica baneje bikabaza naho ntacyabaye bikagumizamo nta kindi mu Rwanda rwonyine perezida ashobora kuza akavuga ati tumaze imyaka 14 buri mwaka dukora ibintu ntihagire ikivamo ariko bakamwira bakavuga ngo ni ntori irisumbane ntori gire mu Rwanda rwonyine ushobora kuzana umuntu wateguye watore wa traininze intera hamwe akaza kongera gatiranyinga izindi ntera hamwe noneho zikwa intore ntahandi byabaye serije so ibyo Kagame arimo kuvuga nyindemeranya na u Rwanda afite ibintu bimwe bigomba kugira ngo turebe ko bitandukanye n'abandi hanyuma bidutera ahubwo kureba kwibaza kuki dutandukanye n'abandi aho ngo nunandukanye na Kagame rero so Serge mu magambo make nibyo natangiraho ubwo buhoro buhoro kugenda tuzamuye ibindi ariko kuri nuko tu abanyarwanda Kagame nkuko arimo kubabwira kuki niki gituma dutandukana n'abandi ni imitekerereze imyumvire n'ubuhake uraza gukomeza bishimangira ndagira ngo twumve mugenzi wacu Bwana Jean Pierre nawe ikaze mu kiganiro tukiri kuri audio ya mbere Kagame aravuga amateka y'abanyarwanda ariko ayo mateka nawe hari uruhare yavutse asanga ruhari urwo ngurwo ntabwo njya dutinda njya mvuga nti tujye tuvuga ibyo twe tuzi twaba batanga buhamya duhere mu myaka yacu bya hafi na hafi dukunda guhera 59 tukazamura uyu munsi amateka tuvuga ntabwo ari 59 turavuga genocide turavuga 94 twibukiranya neza ko ayo mateka yaragiye kujya aho agomba kujya abantu bagataje umugozi umwe amasezerano akajya mu bikorwa abavanga bagabana ubutegetsi bakabugabana abagabana imyanya bakabigabana ibyo byose byarakozwe ariko ahitamo indi nzira yo guhandura indege ubu turavuga amateka mashya ntabwo tuvuga 59 iyo nayo izaba amateka mu bihe biri imbere ntabwo ikoreshwa bavuga amateka 94 nk'uko abyivugira nyir'ubwite ariko igitumye ndagusaba ngo mwabareka tujye duheraho twibuka twatanga ingero zifatika kuko iyo tugiye ngo duhere mu bihe bya kera duhura n'abantu badushuka bakazana amarangamutima menshi uko biturakuze indege yarahanuwe abantu bafata imipanga baratema abahutu batema abatutsi FPR yari ifite intwaro yirara mu baturage irica irihorera irica yambuka Kongo irica uyu munsi iracica ayo mateka ntarahagarara waravuga amateka kandi ntabwo arahagarara ndagira ngo duhere mu byo twibukiranya ntitugiye kure kuko ibya kure ntimuzabimbaze muzambaze ibyo nabonye n'amaso yanjye kuba Kagame yahagarara abayobozi nyuma y'imyaka 14 agatangira ababwira ati amateka yacu ese ntabwo mubona ko harimo ikintu cya intimidation ashaka kubereka yuko bitewe n'ayo mateka ari nayo mpamvu akremenga ko ari wowe yahagaritse cyangwa uko ari wowe wabaye navuga umuhiro mu guhagarika ayo mateka ari nayo wagizemo n'uruhare kikaba ari ikintu cya intimidation ashaka guforoma muri bariya bantu nanone ngo bongera basubize muri byabyo bya 94 abibutse ayo mateka mbere yuko bagera mu byabajyanye mu mwiherero w'iminsi 5 Bwana Jean Pierre jambo ryanyu urakoze Serge mugenzi wanjye ari yabivuze rwose neza agerageje kuvuga muri makeya amarorerwa nyine Kagame yagiye akora muri iyi myaka yose ishize ntiyavuga ngo yarangiye uretse ko ari na menshi cyane kuvuga nyine izi mfu z'aba bantu bose abo twibuka bari hafi tugifite tugitekereza hafi
nibyo ni nawe atekereza Kagame akumva ari ibintu nawe bangamiye ko impamvu atekereza nuko ku bintu biri kugenda bihinduka ntekereza ko niba abona atashyira umushinga akabona udakorwa akiba abantu bakamwira gukore n'ibintu iwe abona ko yenda aya mateka ye yavuba nawe aririba agasanga afite mu ruhare yagombye kubona bizuri ntago ari ibintu yagombye kwibutsa aba bantu ikintu gikomeye kiri hariya nuko muri bariya bayobozi ari mabwira nuko ari we ikirikiri niwe ukreatinga ibibazo kurusha abandi bose abayobozi batangiranye nawe babonaga uko ibintu bigomba guhinduka yabagize impunzi abandi arabica bari ari kubwira navuga ko ari nk'aba junior we ubwo promotion ye iri imbere iyo arimo wenyine nta kibazo kiri hariya rero nta kibazo ari kuvuga hariya kitaturutse kuri we nubwo yabwira bariya abantu icyo yababwira cyose ni feyira yagize we n'agatsiko ke ku buryo yenda kuba abibwira bariya abantu ni nkoko kundi ubura ikintu kikurya mu mutwe ukabura ukibwira kigakomeza kikakurya kikakurya ariko ibintu ari kubabwira ntaho bihuriye n'ukuri none se ayobewe ko amaze imyaka 17 ari ku butegetsi imyaka 17 ubwabyo ni myinshi cyane rwose ibintu byagombye kuba byaragiye mu buryo ariko ntubaza ukuntu abantu bakicana nta nkete none ntinagikorwa ngo umuntu avuga ati yazize iki abaturage ngira ngo induru bavuza mwese murazumva inzara yose umuturage aravuga ati batubuza guhinga kandi ari umuturage uyu nguyu rwose udafite n'icyo avuze mu mwakiragi ari umuntu rwose usanzwe udafite yenda interest kwa buriya butegetsi ariko kuvuga ati nge nibereho ni ibintu bikomeye ngera ni mumunganira na mugenzi wanjye namubaza ntese ko aba baturage barira iriya leta yumva kwashize igihe bavuga bati baduhe amasambu twihingire batureke duhinge imyaka ni iki kibura kugira ngo iriya leta ihe bariya abaturage imirima yabo bahinge ibyo bashatse nk'uko babyifuza nge nanjye nagize ikibazo kuko narabonye ndetse ni ukuvuga ko leta ya Paul Kagame itumva bariya abaturage ko bababaye aya ni amateka ya vuba turiho turi kuvuga ntabwo ari ibintu bya kera ni ibintu bivugwa buri munsi yenda aba baturage batangiye kubitaka vuba ahangaha bavuga bati nibatureke twihingire babanje kuvuga ngo nibatureke ibishanga byacu duhinge noneho bari kubambura imirima bakababwira ati muhinde ibi n'ibi umuturage ugasanga yaguye mu kantu uwo mugenzi wanjye rero twabiganiragaho we yenda wa mugani yari asobanukiwe cyane kundusha ko yavuze ati hari ikintu kitagenda turagicogoga dusanga kubera bariya abayobozi bamuri iruhande bamaze kuinvestisa mu bintu by'amakoperative mu bintu by'inganda bakavuga ati nibimutabategeka guhinga ibigori umuntu washinze uruganda rwe hariya rw'ibigori ntacyo ruzakora noneho ubwo tugasanga ibintu biri mu muzi kugira ngo ndetse uvanyeho kiriya kibazo ni uguhera ku muzi wa byose wagiteye ariwe Paul Kagame n'agatsiko ke ibindi byose akora njye numvise imvugo ye avuga yoroheje cyane nk'umuntu mbese nawe wumva ko yacitse intege ariko ni mu gihe kubera ko mu minsi yashize ndibuka Serge wigeze kuganiriza umugabo witwa Sebarenzi kuri itahuka kuba perezida ari akazi ubwabyo kugakora imyaka itanu ntabwo ari ngewe kereka niba icyo kigana cyumvise andi ariko ntabwo ndavugana na Sebarenzi kuri radiyitahuka ngomba kuba naramwumvise atanga ikiganiro ariko yasobanuye rwose ukuntu ari akazi gakomeye kuba umuntu ashobora kuyobora agomba kuba ari bbc sorry kuko numva ariho nacyumvise ariko yaravuze ati
akana akazi gakomeye niyo waba uri umuntu ukoze mu cyuma ntago ushobora gukora imyaka 10 ugere 15 noneho ugere 20 uri gukora aka kazi nguvuge ngo uri gutunganya ibintu rero uretse no kuba ananiwe n'integezo yari afite zirimo zirashira ni ukuvuga ngo ibyo twebwe opposition dukora ni ibintu biri mu mucyo bishobora ubwabyo gusenya systeme nta n'intambara nta ntiki kubera ko we ubwe arareba abantu bamuri imbere akibwira ngo baratekereza ariko mu by'ukuri niwe ubatekereza ari umwe kandi ntashobora gutekereza miliyoni z'abantu zingana kuriya umuturage yataka nuko abababaye ntabwo abataka kubera ko mu by'ukuri ashaka kumurwanya umuturage bavuga ati nibonere nda amazi yo kunywa yo gukoresha mu rugo se mbone ibyo kurya abana banjye babone uburyo bajya ku ishuri ariko nta muntu umurwanya twe rero tukavuga duti niki gituma umuntu adashobora kumva ibyo abaturage bavuga izo nyungu afite ategereje hariya ni izihe ko igihe cye ntabwo azatura nk'umusozi ngera byose arabibona ariko iriya mvugo yenge uko nayibonye ari kusubira inyuma mu mate asa n'ushaka kuvuga ngo amateka akajya kuri genocide mbese akajya avuga ibintu by'amateka ibintu ngo bya dignity bibiriya ni ibintu byo kugira ngo abantu abayobye ni nko kuriya kuboza ubwonko wa mugana bakire ku ruhande rwe ariko mu by'ukuri uruhande rwe rutari rurafutamye cyane kubera ko nta mutegetsi wo kuri iki gihe ushobora ngira ngo na n'uwo yasimbuye Habyarimana intambara amazina 17 buryo intambara yari imukomereye ku buryo nawe yageraga akavuga ati akumva ibyo abaturage bavuga ariko uyuwe ntabwo ari kubyumva abayobozi bo baruca bakarumira kugera ubwo abaturage bihagurukira bakaba aribo bivugira kubacecekesha bizagorana mu gihe ubona ko ibibazo byiyongera abenshi babona nk'ifaranga riata agaciro buri munsi kandi abaturage bagasonda ibiciro bikazamuka ibi ni ibintu agomba kureba ko amateka yagiye yigisha abantu antaha azamugeza n'ibi bintu bimuca intege akagira imbere y'abantu akavuga yenda ibintu bidafite agaciro ku buryo niyo nabyumvise biriya bintu ari kuvuga ntabwo bikomeka rwose na gahoro dore nk'aya yarimo ababwira ati biriya jambo hari ikintu mbese avuze ngo you have created a very big problems none yarangiye kubivuga atangira kuvuga ukuntu ngo baje baganira kuri fone Serge wumvise ubivuga wari urimo uvuga mu kanya abantu se baje baganira ku mafone turagira mu kanya rwose turaza kuhagera mu kanya ntabwo abantu bateze amatwi bari kuvuga Serge wanavuga ati uriya mugabo arimo ari confusing yarangizaga confusing n'abayobozi be ariko mu by'ukuri biragaragara ko atari gutera intambwe ijya imbere ahubwo arasubira inyuma ahubwo ari nk'umuntu utekereza neza akareba ko kugeza ubu nta arabura byose nareba nabi wenda nabangarukirije aho ngaho tugakomeza uko ubivuga aho ngaho ngiye ko muri iyi myaka 5 cyangwa ku munsi wa mbere kugeza kuri iyi tariki umurongo wacu ni wa wundi tugaragaza ibitagenda mu Rwanda tunenga ubutegetsi tunenga abayobozi tureba akarengane gakorerwa umwenegihugu tunenga uburyo Kagame n'agatsiko bikubiye ubutegetsi Kagame wenda reka dukomeze twumva audio kugira ngo nituza kujyana no mu bibazo by'abaturage kuko hari ibyiyumviro by'abaturage bifuje yuko ngo bakugira mu mwiherero abaturage baragaragaza bya bindi bimwe tuvuga abaturage baracyahutazwa abaturage baracyafite umutekano mukeya abaturage baracyatsikamiwe n'agatsiko ku nshuro ya 14 Kagame no akavuga ati tuza ahangaha rimwe kabiri gatatu kugeza ku nshuro ya 14 tutumva ese ninde utumva iriya guverinoma ari ushaka kuba yizi kundusha navuga yuko mu myaka 14 hari amasura atakigaragaramo hari abo bavuga ngo bagize weakness cyangwa bagize intege nkeya abo ngabo Kagame yagiye yirukana abarega kuko batadeliveringa ese iriya kipe afite yabideliveringa kuko we avuga ati ikipe itinda nawe uyihindura ese ni Kagame ni entraineri ni coach
Nijoro narayi numvise mugenzi wanje Jean Paul mu kiganiro agize cyari kiza badewe abantu bambye ko cyari kiza cyane avuga ku ikipe ya APR ko nagaciyemo uyu munsi nabyutse mbona umutoza w'ikipe ya Mukura ashimangira ko gutsindwa kwa APR n'uburiganya bwa APR n'igitugu cya APR naho byazayigeza uyu no mutoza w'umunyamahanga w'umubirigi wagaragaje akababaro aterwa na n'igitugu kiba mu mpira w'amaguru mu Rwanda avuga ati APR naho yagera niyo mpamvu itarenga CAF bitewe n'igitugu bakoresha kwitwara gisirikare mu kibuga guhutaza abakinnyi mu kibuga gutera ubwoba barupitre iyi ni ndigihamya muri siporo ariko tuyiganisha kuri politiki y'abantu bari muri siporo bitwara nk'abasirikare mu kibuga yabikoze kuri incident yabaye ku mupira wahuje ikipe ya Mukura na APR wabereye kuri stade Huye Butare niba nibuka APR zaje gusura Mukura iza kuyikura mu kibuga ngo ije gukora entrainement kandi munyumvire ni ibintu bikorwa na leta gatiko akana agaciyemo kwerekana igitugu mu Rwanda uko giteye no muri sport umutoza w'umubirigi yabyivugiye ati ikipe yanjye ntawe yagera n'igitugu ifite muri sport ntabwo ikiri ruhago byabaye dictatorship mu Rwanda reka twumve igice cya kabiri kuri Serge utaragira imbere navuga akantu gataho twihuta rwose ya Serge ikigomba kumenya abantu bagombe kumenya kavuga mu byumve iyo bakubwiye igitugu kiragenda kikajya mu mizi ni nk'ikintu bo wonse mu mashereka kijya mu mizi kikava ku mutwe igiti kikamungwa kikajya mu mizi hose so muri kamere y'abantu bose niyo mubona abaganga batwara mu ngando niyo mubona ababikira batwara mu ngando niyo kira ni igitugu ntahantu kitazasiga niyo mubona abaturage babeshyira ngo basabye yuko agomba gukora iki babeshyira ngo babitoreze ibiseke kira ni igitugu so ntawe kisiga haba mu mupira haba mu kuvoma amazi haba mu mihingire buri hantu hose igitugu ni ikintu kibi cyane niyo mpamvu tugomba kureba uko dushoboye tukakirandura ikiza cyabyo rero ubwe nyiri bwite nyiri igitugu atangiye kureba yuko bitari bugire utugumize imbere turaza kubereka abatangira kubyerekana yuko umutumwe ugutera gusara n'umugani w'abanyarwanda ariko nawe nibwo abyibutse ariko se arabyibutse afite intege zishobora kuvaho nitwe rero tugomba kubikora tukabimufasha tukamushyira iruhande nk'uko twabyemeje yuko uyu mwaka bigomba kuba urakoze cyane Serge urakoze cyane Abdul Karim nibyo rwose igitugu kiri hose reka dutege amatwi igice cya kabiri kiri ijambo rya Semuhanuka tuze turiganiraho now if what I'm saying is agreeable to you or is what it really is, especially starting with our own history and the dictates it has over us. If you agree, then our task is to match our ambitions, our sense of urgency with our deeds, our activities, and what we expect to be the outcomes. We have to match these things. You can't have ambition, a sense of urgency, and a desire to leave our history far behind us, and at the same time behave as if everything is okay. You can take your time, you can afford to forget, you can afford to not talk to one another,
can afford to feel that you have some entitlement of some kind, and therefore other people owe you one thing or another. A sense of entitlement, which we have seen in the past, which has wasted has made us waste a lot of time. Sometimes you see it creeping back, sense of entitlement. What would be the reason for a sense of entitlement in a situation like ours? You are entitled to what? And who owes it to you? What are you entitled to? Who owes it to you? In this situation, like ours, where do you base doing things the way you want? Just the way you want. And moreover, as a leader, not the way it should be done, but the way you want. The way you want to do things is okay. But the matter is always resolved when we all sit together, each one brings their own ideas, and we agree that this is the best way to do things. When we have agreed, then I think there should be, rightly, little room for you to go back and do things the way you want, not the way we agreed. Maybe the way we agreed actually incorporates the way you wanted to do things. Maybe incorporates half of that. Maybe incorporates most importantly, it brings our views together, our choices, the way we have decided, it's extremely important. If you want to step away from that, then you are simply are betraying the cause. The cause that puts all of us together as a nation and informs us that this is the best way we have agreed to go about things, that will deliver what we want, what we have decided we want.
Of course, that's why it is important every day we shall stress this. Probably in this retreat we will be talking about that as well. I don't see how much we can deliver by not working together. We can debate, we can even quarrel, we can, you know, do all kinds of things, but at the end of the day, we must arrive at agreeing something. Something that is commonly important, good for all of us. When you talk about coordination, we talk about communication. Do we communicate? Do we inform? Do we... And every day is a huge problem. It is actually... has a huge bill we must simple things communication another simple things like that. And has been but rising. I'm not talking about theories, I'm talking about things as they happen, as I see every day. Huge beef. At the same time, unlike some people who 15 years ago, 20 years ago, rightly said, you know, this country, no skilled people, many uneducated people, therefore we have to outsource almost everything, every activity, everything you want to do, you look around, you have, you know, people not qualified to do it, or very small number. But honestly, 15 years, 20 years down the road, I think we have covered huge ground. We have. Practically, it's real. It's not just an imagination. I think we have. So therefore, I want to believe that even in this room, starting with this room, we have actually people who over the years have gained one thing or another. Even those who were at that time and skills and had knowledge and even at that time, I want to believe that in years they have even more. Do some of the things we have to do. Even complex tasks, we have few in the room who can perform those complex tasks.
biriso but honestly that's why in another language the head what is in your head never works alone it needs your heart too it needs your heart you may have a lot in your head you're more knowledgeable than everyone else in the room but I think we need you to have your heart as well in the right place we need you to have your heart in the right place to say this is the best way I should apply my knowledge my skill and for the benefit of this country of these people who have suffered of these people our people with the history that I started with when I was beginning my speech to you. So it's what that is, if you have a good combination of these two, if your conscience, if your conscience tells you what it should, then you will stop being too careless about so many things. Careless or even reckless at times. Or it will remind you that you alone cannot achieve much without the other. Therefore, we will be reminded of talking to your neighbor, talking to your workmate, talking to each other is going to be more than anything else to achieve our ambitions, our goals. As simple as that, but as clear as that. Kandi tahuka ijwi ry'Abanyarwanda tumaze kumva igice cya kabiri iminota 16 irenga Perezida Paul Kagame yahinduye ururimi muri iki gice cya kabiri mbere yatangiye avuga mu Kinyarwanda noneho Ikinyarwanda baragihagaritse yigiriye mu Cyongereza ikibazo cya mbere nibaza Ali Abdul Karim na Bwana Jean Pierre namwe mudukurikiye ku mbuga nkoranyambaga kuri Ditahuka ese twakomeza ko abantu bari mu mwiherero hariya bose bavuga Icyongereza twavuga yuko bacyumva neza cyangwa twavuga yuko bose ari ururimi basobanukiwemo cyo ni kibazo nibaza ikindi cyakabiri iri jambo cyangwa uyu mwiherero ko bavuga ngo harimo transparency ngo abanyarwanda bagomba kumenya ibyavugirwa miliyoni 12 z'abanyarwanda ni bangahe
baba bavuga icyongereza cyangwa bumva icyongereza. Cya gatatu, Kagame uko yatangiye ijambo nuko turimo kunyura turiganira igice cya mbere twamaze kukiganira mwabyiyumviye. Muri icyo cya kabiri noneho nimwumve uburyo atangiye kugenda appointinga agaragaza ya weakness tuvuga, avuga ati mu myaka 14 ishize 15 cyangwa mu myaka ibanzirira twatangiye muri leta yacu bitewe n'aya mateka mabi, bitewe n'abantu bapfuye, abahunze, abafunze, abanyabwenge benshi bari mu magereza, abatarapfuye bari mu magereza, ati ku buryo twanakoreshaga abantu baturutse hanze. None se Kagame uyoboye Rwanda imyaka 23 we skills yazikuye hehe? Abantu batari well trained cyangwa badafite experience avuga batari bafite experience, we kwa yoboye Rwanda imyaka 23 nta education, nta skills, nta formation, we ubumenyi yabukuye hehe? Ahaba ndagira ngo mufungure amaso murebe ukuntu arimo kwigira nyoni nyinshi nyine, agaragaza ikibazo ko kiri mu bandi ko ntacyo batakoze, ndetse akanavuga ati iyo utatira icyo gihango ubutatiriye gahunda ya government, niko akunavuga ati bikugiraho ingaruka. Ali Abdulkarim na Jean Pierre Ganali kuri iki gice cya kabiri, ikibazo cya mbere mfite ni uko yahinduye ururimi abanyarwanda tubasha kumva ibyo avuga. Ikindi cya kabiri ni uko aranenga ko bakoze uko bashoboye kugira ngo babashe kwihanganirana nako abantu batari bafite ubumenyi batashobora gukora, ariko akeka yuko bo bafite ukibaza ati ubumenyi yabukuye he ko yinjiye mu gihugu ari inyeshyamba ahetse AK-47 amaze gukora ibikorwa bigayitse? Iyo skills and experience avuga batari bafite we yayikuye hehe? Bwana Ali Abdulkarim, Serge, urakoze cyane kuba ushyizeho iki gice kandi ngushimire n'ukuntu ibintu bice wabitandukanyije koko, kuko imvuga ye irahita ihinduka. Ariko nkusubiza icya mbere, impamvu avuze mu cyongereza nuko azi yuko avuze mu kinyarwanda wagira ngo ni Kagame wambaye umubiri wa Abdulkarim n'ururimi rwa Abdulkarim urimo kuvugira kwitahuka. No, ntuseke, this is fact. Cyangwa se wagira ngo ni Kagame wahindutse Serge wagiye hariya Gabiro akaba arimo kuvuga biriya bintu byo twebwe tubabwira. Serge, ntuseke, iki ngiye kubabwira ni ikintu gikomeye cyane. Nibyo tubabwira a smart way. Utabantu batekereza ubwe igisasu ubwe akazi akagukorera akanoshye arabivuga mu cyongereza, tubihe ibindi by'umweru make azabivuga no mu kinyarwanda. Ubwo rero bibaye tube dushinze umunara muri leta ari Kagame ari we akazi Serge ukora akazi bas akazi Simunga bakora akazi twese dukora uza rera kuko bikiri bishya. Rero agomba kuvuga mu cyongereza, ariko mbwira ikintu yavuze tutavuga nkuko bivuze imyaka 5 ishize. Ndashaka kukimbwira, twavuze yuko mu Rwanda duhora tuvuga yuko hariyo ikibazo cy'u Rwanda kiri structure, kiri systemic, bivuze mu kinyarwanda ngo kiri mu mizi, kirashamikiranye. Kagame arabyivugiye ati ni ikibazo cy'ingutu cyane, kiduhenda cyane, kidukostinga cyane, kivuge gifite ikiguzi gikomeye cyane. Arabyivugiye ntabwo arimo nitahuka, wumve iyo itahuka ryageze Gabiro kuri stage
turi kuri turning point cyangwa ku cyerekezo kibimenyetso by'igihe kare babwi bira bintu zabirangiza nta ni sasa na rimwe rigize bya bintu bababwiye ngo umuhanga mwiza umusirikare w'umuchina umuhanga ni wavuze ati umurwanyi mwiza cyangwa umusirikare mwiza cyangwa strategist mwiza w'intambara nuyitsinze atarashe ni sasa na rimwe bino bintu tuzabikora ntabwo ari umukino abantu bagira ngo nibyo gukina ariko tuzabikora kandi bino bimenyetso byose nimo kugenda bibereka uretse na Kagame umvise umwana wa Diane Rwigara ibyo yavuze ibyo tuvuga buri gihe ntabwo ari Diane Rwigara rero umvise umupolisi umukuru wa polisi wakubiswe n'abaturage kiziguro umvise urabona bari abantu byose barimo kugira none uretse nibyo ngibyo hari uvuye gushyira kuri Facebook yuko n'indangagaciro values intuza imigambi intuza byihuriro nabyo byagiye bihari niko ibintu bigira tugomba ku intambara igomba kurwana mu bundi buryo atari buriya buryo twakoresha ko twakoresha intambara amasasu ibyavuyemo n'abantu gupfa ikindi haje umunyagitugu abambere bakoze revolution icyavuyemo mwarabibonye 973 bakora coup d'etat ibyavuyemo mwarabibonye none ubu ngoro hari ubushya kandi ntabwo twabivugira hano of course kuri radio ariko nibyo biriye serije iriya niyo ni rwo gutsinda neza Kagame uti ubwo ngusobanura impamvu yavuze mu kizungu mu cyongereza yavuze mu cyongereza kuko bimurimo birimo kumushogoshora buriya tumuri mu mutwe ni itahuka cyangwa ni wowe serije cyangwa ni Lawrence cyangwa ni P5 ibyo bavuga byose bamugeze mu bwonko ubu ngubu nitwe turimo kontrolinga mayindi nta kintu dukoze ariko dukoresheje smart way ubwenge so serije icyo ngushubije icyo cy'icyongereza biraza gusohoka byose bijya mu kinyarwanda niyo y'ubusa rero nanone ngo akundi uvuga ngo uhishe uhishe uyiba ngo muhishe mwishiwe biraza gusohoka mu kinyarwanda baraza kumenya ibyo yavuze kuko na body language irabigaragaza sasa rero ibintu bikuru yavuzemo hariya Serge birimo contradiction bikwereka yuko Kagame ubwe adashobora kubideliveringa nubwo ariko arimo kwemera yuko ariwe nyirabayazana icyambere na mbere yavuze ngo abantu bafite desire y'impinduka ngo bafite barumva baremeranya yuko impinduka ikenewe hanyuma se impinduka ikenewe ko Kagame ari umuntu nk'uko ubivuze ari umaze imyaka 20 na mu buyobozi n'imyaka 17 ari umuperezida koko akeneye impinduka abanyarwanda bari rero bose barabizi ngo impinduka irakenewe baradutakira baratubwira barimo kubivuga barabizi ngo impinduka irakenewe Kagame niwe dukwiriye kubaza iyo mpinduka ko arimo kuvuga ngo barakeneye warayikeneye ari rede kugira ngo agende mu mahoro cyangwa arashaka ngo abe pushed asunikwe icyo ni kimwe cya kabiri Serije avuze ngo abantu ambition zabo barimo gukora niza ya mpinduka bakeneye ibyo barimo gukora biramakinga cyangwa birajyana niyo mpinduka ikenewe icyo tuvuga rero nahanga icyo Kagame arimo kubaza abanyarwanda n'abariya bayobozi ni iki ngiki ati niba koko mwumva ngo iyo mpinduka irakenewe kuki mutitandukanya nanjye kuki batitandukanya na Kagame kuki bataza bagana opposition bagana RNC bagana P5 bagana n'abandi bantu baharanira impinduka iyo wumva iyo mpinduka ikenewe kuki bakoma amashyi avuze amahomvu avuze kirazira kuki bamukomera bemera yuko ahindura constitution kirazira wahindura ute wanze mukabyemera iyo mpinduka rero ubwo arimo kuvuga ngo irakenewe none arimo kubaza abanyarwanda muri rede mufite ambition yo kurangura impinduka irabaye sibyo nakubwiye sibi bintu Kagame kuva yabaho kuva yavuga yatuvugiye
ni turning point ini ni muri nduza bayita watershed moment ucyongereza ni watershed moment nibimenyetso byibihe Serije Kagame yavuze nta coordination ihari nta communication ihari tumaze imyaka ingahe tuvuga yuko hari akajagari muri iriya leta ye kuri radio yawe tumaze imyaka ingahe tuvuga yuko hari akajagari nonewe araje arabyemeye aranabishimangiye avuze n'iyuko bifite n'ikiguzi gikomeye cyane nibyo koko bifite ikiguzi ubu ikiguzi bufite n'ubuzima bw'abantu n'inzara y'abaturage ikiguzi bifite Serge kindi nuko leta iri mu gihombo giteye ubwoba leta barimo gagenza bubatse KCC batabanje kureba ngo barebe strategikare iki kintu kifite umusaruro gifite kamaro gifite ibiki baracyubatse kubera kwa kutumvikana n'abantu kutavuga ngo bavuge bati oya ariko ntabwo tuyikeneye ubu ngubu wenda tuzayikenera mu myaka 2030 ariko ubu ngubu ntabwo tuyikeneye ntabwo nta kamari dufite barayubatse ishyize u Rwanda mu madeni arenga miliyoni 500 y'amadolari ariko ubwawe ejo ubanza ejo wabivugaga ariko natwe ubushize twabonye impapuro zavuyeyo nta ntuze yari irimo ntabwo irenze abantu 20 bayiraramo kandi ifite ibyumba bya 242 overhead si wumva iza break evening it can never ntabwo bishoboka icyo ni igihombo rero kubera iki ka kajagari umuntu umwe aravuze abandi barimo kubyungukiramo biragiye Serge ikindi cya kabiri avuze aba gukora iki hagomba kuba humvikana aho uyu mugabo ntiyumvise ejo bundi ibintu navugaga ndimo gusobanura indangagaciro kumvikana kwicara tukagira ibintu kuko naira dufite ubushobozi butangana n'ibintu tugira uribuka ejo bundi ndimo mu kiganiro simpunga mbonye Serge wamfashije ukabona abanyarwanda bagende bari indangagaciro z'ihuriro bagende barebe imigambi ya P5 platform y'amashyaka 5 barebe yuko tutarimo kuvuga tuti twebwe agomba kubaho abanyarwanda kwicara bakumvikana tugatoza umuco w'abantu ukuritika ariko baraza akaba n'umuco wo kugira ngo mwumvikane ku kintu consensus Serge Kagame niwe wakwigisha consensus muziko Kikwete yamugiriye inama icyo yavuze iki ati nge naracekete ntacyo navuze mu nama yamugiriyemo yari inama y'aba perezida nawe ni umuperezida mugenzi wabo aho yakabivugiye hariya aracekekara zageze mu rubyiruko atakakwiriye kuvugira ibyo bintu hashyize bugufi by'umweru nka bingahe ati ngiye naracekete ndamwihorera ariko nazagenza nzakora iki nzamukubita mu kicu none ataba ntabwo bumvikana Kagame muzi yuko avuga ati hari red lines umuntu wumvikana akiraho red lines zo mu bintu byerekeye imiyoborere cyangwa imyitwarire y'igihugu cyangwa ibintu bireba igihugu muri politiki warumva hari ikintu bita red line red line ziba muri constitution ariko muri politiki muri rusange day to day nta red line ibamo red line tufite muri constitution ni iriya yo kuvuga ngo abantu bagomba kubana uko turi abantu batatu twebwe mu ihuriro nyarwanda abantu niba batazi n'iyo mpamvu mu kiragantego Serge mujye mubisobanura abantu ikibiragantego byacu bivuga niyo mpamvu harimo ziriya nyenyeri eshatu ni umutwa ni umuhutu ni umututsi niyo mpamvu kuri radiyo yacu tuzana abanyarwanda b'ingeri zose bose bagomba kubaho niko kumvikana nibyo biravuze ntibumwakazana ibitekerezo bye mu kuzuzanya nubwo mutamubyumvikana ariko hakabaho ukuntu buri umwe yumva icyundi akumva arimo guturuka akamuha chance yo kugira ngo asobanure kuki arimo kuva none Kagame akopye ibyo yumva kuri radiyo itahuka byose araje arabigize kandi aribyo bintu yabuze aribyo bintu atigirira kuko tuzi yuko abagerageje kumubwira ngo nyamureka bino ntago bigira yabahinduye ibigarasha yabahinduye umucyafu yarabishe hari ikintu wavuze gikomeye Serge ubwawe twibwiriye aka 20 ingahe abategekanye na Kagame nishobora kubwira
tutware minister y'abadamu gusa ureba abantu baje kwitegeka ministeri y'abadamu bahinduranye haje banje inyumba vamo hajamo bande hajamo dagatsinzigwa ni woda uwa undi waregaga bagenzi hajamo ngo uvamo hajamo uriya mugore wabaye wa health avamo de ba health hajemo Karemera avamo hajamo ibari na ukuri jya banza nayo yaritegese sinibuka avamo hajamo biruta avamo hajamo ureba abantu bagenda bahinga gutura ujya muri internal affairs buri hantu hose abantu bose ko bagenda bahinduka jya muri defense ni ujida hinduka the common denominator cyangwa common factor muri leta ya Kagame utibagiwe education iyo bahindura nka bahindura nk'ukufungura urugi rwa toilet kuko umuntu kamera y'umuntu ugomba kujya mu toilet nibura inshuro zingahe iyo bahindura buri mwanya barwakabamba ba muri gande ba ninde wahundi wari meya wa Kigali mutsinda shaka ba muja wa Maria ba buri muntu n'umuhungu wa Ropa Piasi nawe buri ari bugufi kugenda cyangwa ari mu nzira yagiye muri infrastructure barahindura barinda bihire ba uri ambasada uri ntuza uri South Africa ba buri naguza nawe yageze mu Rwakabamba yageze muri infrastructure aba yavuyemo buhari mu musoni je muri finance ndakubwira na kajagari ariko the common factor irimo muri byose ni umuntu umwe niyo nyirabayazana ikibazo rero gihari gikuru serije nuko nyirabayazana agenda agakopa ideas zacu kandi azi uko we nta bushobozi anafite bwabyo agashaka ngo azazibwira abanyarwanda we noneho icyo yakoze yabihinduye mu cyongereza kuko azi uko nabivuga mu kinyarwanda abaturage arabita ibicucu aziko nabivuga mu kinyarwanda bavuga kurimo kuvuga se bya bintu RNC na platform y'amashyaka atanu batubwira kurimo kuvuga ibintu FD ivuga kurimo kuvuga ibintu PDP manzi tubwira kurimo kuvuga ibintu Bernard Ntaganda yizwa tubwirana kurimo kutubwira ibintu abandi mubaziza ngo banenze kurimo kutubwira ibintu Frank Rusagara yavuze yuko turi Banana Republic yuko turi Police State yuko turi ibiki kurimo kuvuga ibintu PDP manzi ivuga kurimo kuvuga ibintu PS mbera kurimo ivuga kurimo kuvuga ibi bintu byose arimo kuvuga nibyo twirirwa tuvuga ariko tuvuga kandi tuziza none arimo kubyivugira niyo mpamvu yatinye kuvuga mu Kinyarwanda ariko niho ahandi bwa bwenge nakubwiye ntangiye kubwira Serge nti the smart way ni iyi ngiyi ni fight of the mind not fight of the bodies tugomba kurwanisha ibitekerezo nicyo gihe kigezweho niyitonde rero ndangiza rero nsoza icyo bivugaho biriya bintu byo yishongoye ku bantu ngo ntabwo baganiriyeho yagezeho twagezeho aho avuga ngo arajya kuri telefoni twabigezeho cyangwa naho biraza muri clip ya gatatu mu kanya tubirindire ibyo ndaza kubivugaho ariko kuvuga ngo abantu ntibaganira Serge ubwe nibo babujije abantu kuganira uganiriye n'undi ajya kugira amazimwe kabiriya mwabonye bashinja Rusagara abona abantu baganiriye bakagenda bagatekinika idosiye bagashinja umuntu ibyo mwabonye bashinja Rusagara ibyo mwabonye bashinze Tom Byabagambe Jiriye ni inshuti ya Rusagara buri muntu arabizi iyo ataba Rusagara ntabwo Jiriye yari kuguma no mu gisirikare bamwirukanye kera ntuza uriya uri uwo mwana Bukenya ari iguru uriya koroneri Bukenya ba bamureshyira ngo afite icyapana kayimo ngo kuko basa kandi nabo banahuri ariko wabonye yuko nawe yagiye kujya kugira ntuza akihakana mu rubanza wabonye aho umuntu avuga ati njyewe ntabwo tugeze ntabwo twigeze dushwana kandi muri statement wanze ngo yashwanye na Tom Byabagambe kabuza dufite icyo ati ntacyo dupfa nibyo kandi nibyo bikwereka rero ako aba ntago bakiganira ntago bashobora kuganira ko nta muntu wizera n'abanyarwanda buri umwe yikeka undi none arangira aravuze ati ntabwo aribyo niyo ya social capital twababwiye Serge yibugize icyuba njye nka rucana kasita nawe ntacyabaye
No, ni kagamu gawe, anu kuingia nguje ni bibi. Abantu bagomba kugani ngatabaza nawe. Mwani uirenzi rugo. Tukwale vuga gawano bakajira ngo, nungusedja, turumo kujirani, no. Kisigano na tanjendu bagira, Kagame yabaye umunara wa witahuka ya uteruye aragenda kukubita muri Gabiro ajya kuri stage maze aratuvugiye iminota 32 avuga 32 avuga ibyacu gusa. Urakoze cyane Serge. Urakoze cyane Ali Abdul Karim, ni byiza rwose kandi nakomeza dukorera akazi ubwo tumutangaho reference mu gihugu uko ari urime uduhagarariye. Reka twakire mugenzi wacu Jean Pierre. Ibyinshi yari yabivuze kuri iyi clip cyo gice cya kabiri turangije, ariko mu magambo yihuta rwose niba ari cyo washimangira kucyo mugenzi wacu yaba yibagiwe ibyinshi numvise asa nk'ubisobanura, ndagira ngo duhite tugana no kuyinde audio. Bwana Jean Pierre, jambo ryanyu. Urakoze Serge na Ari gusobanura kuri ingingo y'ikiganiro yavuzemo njyewe. Ukuba yahinduye ururimi akavuga mu Cyongereza ntawamenya impamvu bimutera, kubera ko ni umuntu ikibabaje cya Kagame nuko muri iki gihe asigaye ameze nk'uwireba, nk'umuntu wireba mu ndererwamo akireba agasanga ari we wenyine. Biriya bintu rwose bigomba kuba bimushokinga, kandi nta gihe tutamubwiye, nta gihe abantu batavuze, abantu barara amajoro bavuga bamubwira bati ibi bintu bizamuhinduka, asigaye yireba agasanga niwe wenyine. Nicyo kintu anjye ntekereza ko kiri no kumutera kubona ko ibyo arimo byose bishobora ku abona ko biri kumusiga mbese. Arimo arababwira amagambo y'urucantege gusa, uretse ko atari n'urucantege nyine ariko bimeze, ni ukuri, ni ko kuri kwe kandi nako bimeze. Aravuga ati uyu mwiherero ngo ni nkaho ari speciale kubera kuzamara iminsi itanu, ariko ukibaza utese niyo minsi itanu ubundi bazaba bari kwiherera, bazaba bari kuvuga iki? Bazaba se bari kumuhoza yenda ngo bamugarurire morali? Ntago wumva ikintu nyine, biriya bintu bishatse kumarira abanyarwanda muri rusange. Iyo minsi itanu mbere bamaraga ibiri yenda cyangwa itatu, bakaba bagiye kuhamara itanu, bari kuzura se ibyapfuye? Ni ikibazo kuriya guhindura ururimi agomba kuba nta n'impamvu mbibonamo, kubera ko nta banyamahanga bari hariya yenda ngo bashaka kubyumva, benshi niba banahari nta bamenya impamvu, ariko we nibwo umworoheye kuvuga. Dufite umwambasaderi w'Umudage, ni bangahe se? Ntabwo ari benshi rwose, ahubwo ikibazo cye ni ikibazo yifitiye, ni confusion yifitiye ku giti cye. Niba yenda dushatse kuvuga uburyo yireba agasanga ari wenyine, urabona byahereye mu rugo iwe. Biriya bintu twagiye tuvuga duti mu rugo iwe ni ibibazo, ntabwo tubivuga tubibeshya, ni ibintu by'ukuri. Kuri abona bagiye bamuvaho agasana, ntabwo ari ibyo tubeshya, ni ibintu by'ukuri. Rero we iyo abari abantu bari kubwira ntibandise, ni abantu agenda ashyiramo uko ashatse, ejo akaba yamuvanyemo undi akaba yamushyizemo nk'uko hari yarabivugakiye, we ntamenye ko nawe ari umwe mu bandi nawe wagombye kuberereka agaha abandi nabo bakagira icyo bakora mu kiriya gihugu. Akumva rero asigaye ari umwe n'abo ari kubwira, agasanga bashatse baranamwumva cyangwa bakaruhira cyangwa umwe nuko barangiza umuhango uba wabajyanye. Ariko hari yarababwira ngo they cannot deliver, ngo niba badakorera hamwe, ngo ntacyo bashobora kuderivaringa ngo niba badakorera hamwe. Wese ko ari we uri ubatera kuba isolated, ni we ubatera, ntabwo atekereza uwo arafite na biriya bintu byose biri kuba. Ikindi kibazo gikomeye ni uko tudasiba kubibwira, nta gihe abantu batavuze, we akumva ko azafite andi mayeri. Uribuka iriya clip abari kuvuga ngo ntacyo bazamukoraho, ngo ese ngo bazamukuraho, ngo bazabanyuze hehe, ngo yaba mu kirere cyangwa se ku butaka, yaba ku mazi, yaba ngo ku ntambara, byose ngo nta kizamushobora. Biriya ni ibintu byo kwiyemera, ariko nanone uburyo bivugamo n'ikindi ntekereza ko kimukomanga ku mutima,
ari umuntu unumva unafite ubwenge buzima yasubirimo akareba aba bantu imfubyi ari kugenda ararika muri urugendo rwe rutazagiraho urumugezo ejo ukumva umuntu yapfuye uwo muntu asize imfubyi burakeye undi yapfuye yasize imfubyi urabona abadamu ejo bundi barimo bavuga barimo Charlotte baravuga bati turi twagizwe abapfakazi n'ubu butegetsi nonese ibi bintu byose mubona ko bira bintu bitamugarukaho hari umuntu wahoze avuga ati ahubwo ashobora no kuziyahura cyangwa se mukumva yirukanse umunsi umwe kubera ko birashoboka uyu muntu ni umuntu nta yandi mayeri afite cyangwa se ubundi bushobozi afite ni nk'uko abantu bafeyira nyine ugakora ikintu uko ushoboye kikanga cyangwa se ugakoresha ingufu zawe ariko ntugere aho ushaka niba ibyo bintu byose biri kugenda bimugarukaho abantu bashobora kumugira inama amaze kubarangiza agasigara ameze nka wa mwami w'abidishi umutera akiyikiriza nuko niko bigomba kugenda nta cyo gisubizo nabona cyo guhindura indimi n'ikinyarwanda yavugaga abantu bacyumvaga nta mpamvu yo kuvuga yenda ngo afite icyo ashaka gusobanura kidasanzwe ngo nuko ari kuvuga mu cyongereza nge numva ntacyo nabona gusa nagomba kumva ko bamurambiwe arambiranye arambiwe twebwe tumubwize ukuri arambiwe n'abantu bamwegereye buriya abantu bamwegereye bariya twavuga mu kanya batagombye kugira icyo bamutwaye ariko akabababaza w'abaturage basanzwe sinzi niba wumvise iriya ndirimbo y'igikona nge nayumvise ndumirwa bari kuvuga ngo igikona we usize nkuru cy'imusozi ni indirimbo ishakije cyane wumvise abantu bayiririmba wagira ngo ntibari bari mu gihugu mu Rwanda cyangwa se uhita wumva ese bari kubwira ndi kiriya gikona rwose musubiye inyuma mugasanga igikona gihagaze kibi ndetse ni ibintu bibabaje buriya abanyarwanda baragendesheje sinzi niba yenda abazajya bumva ibiganiro twagiye tuvuga cyangwa ibyo twagiye dukora hari icyo byagiye byungura kuri sosiyete nyarwanda yenda bagaheraho bavuga bati abantu bakora uko bashoboye kuko ni ikinyarwanda tuvuga umuntu wese mwahura mukaganira mukadisikita ikintu mukakijyaho impaka mukumvikana ariko impamvu atavuga ati aba bantu barambwiza ukuri nge ntago ushobora kumenya uriya muntu uko ateye ntabwo ashobora kubona ko ibintu bisa nk'aho nawe atakibishoboye noneho umujinya ibyo yagombye kuvuga n'umubabaro n'iki n'ibyo navuga byo mu rugo iwe akasa n'ubitura kwiriya gurupe y'abantu yatumiye ngo baje kwiherera bariherera se bariherera iki koko Serije barakize iki hariya ko inzarira numa ifaranga rirata agaciro buri munsi abaturage bararira uko bukeye n'uko bwije amazi aricyo kintu cyagombye kuboneka baravuga ko nayahenda kuse umwiherero bariherera bagarura iki ni iki biherera kugira ngo u Rwanda rwongere rugaruka uko rwari rumeze ni kwa kundi kwanga kuva ku izima umuntu akabona niba ari gutsindwa akavuga ati reka ngoragoze ariko mu by'ukuri uriya nta goragoza nta kintu ari kugoragoza ahubwo nave mu nzira kubera ko nareba n'aba ahubwo ibitekerezo byinshi bizamuhitana nge ndumva nuko dukomeza kuganira yenda batwumva cyangwa bazatwumva muri iki kiganiro yenda bazajya bagira izindi komanteri ariko twebwe aho duhagaze hano nka opozisiyo twemera kuvuga twemera kurirara ni ukuvuga ko abanyarwanda bari kutwumva ibyo aribyo byose bakumva ukuri dufite na Kagame kandi atangiye kukumva gusa ni uko atumva inama tumugira nicyo kintu kibabaje kuko yazumva na kera ibintu byose ntabwo biba biri kuba ntabwo abaturage tuba tuvuga ntabwo baba babaye gutya iyo turi kuvuga n'abaturage bamwegereye yenda ntitwibuka ko hari n'abantu yenda baba mu mashyamba ugomba kuzirikana ko burya hari ahantu umuntu agera akaba nta mahitamo afite yo gusubira inyuma burya hari puwe ugeraho naho ndashaka kugeza rwose wakomeza naho ndashaka kugeza kubera ko burya iyo uri mu muhanda ugenda hari igihe gusubira inyuma ubona bigoye ahasigaye guhitamo gutoroma utazi niyo uri kujya ahariya niho ageze arimo aratoroma arabwira abantu batanamwumva arabwira abantu asa nkaho yapfutse umunwa ati mwicare nge mvuge ngenyine buriya rero gusubira inyuma kwe biragoye ariko buriya iminsi izabimwereka nyine azabona ko yibeshye buriya reka dukomeze twumve
ibintu twavuga bukira bugacya ari nk'umuntu wumva ari ibimenyetso byose biri kugenda bimubaho mu byukuri yavuga ati reka numve n'ibyo abandi bavuga kuko siwe muntu ubayeho siwe perezida wa mbere ubayeho w'igihugu cy'u Rwanda n'abandi bazabaho kandi ntazakiyobora iteka ryose ya ndumva narangarukirije aho ngaho urakoze cyane bwana Jean Pierre ku bisobanuro duhaye reka dukomeze twumva igice cya gatatu kiri ijambo nyine rya Semuhanuka yavuze uyu munsi ariko ubunduka nibaza uti hi government ya Kagame yaba yumva na administration icyo ari cyo yaba koko bisaba ko ufata umuyobozi ukamujyana mu mwiherero kugira ngo azabashe aze aho umuturage service areke gusenyera umuturage areke kwambura umuturage ubutaka kugira ngo John Rwangombwa yohereze amafaranga muri za sako bisaba kujya amahugurwa kugira ngo kaboneka Francis n'abandi bose bareke kwirukana abazunguzayi mu mujyi wa Kigali bisaba amahugurwa mu kanya turaza kumva ijwi rya Amerika ryabaje abaturage icyo basaba cyavugirwa muri mwiherero nta na kimwe bazabona kuko ibyo abaturage bifuza ntibiri kuri priority ntibiri kuri priority bya leta y'agatsiko turabigaruka mu kanya tugeze kuri audio ya kane. If you want to stand out on your own as an individual who feels they have everything they need and they are more important, than others, then you have created a serious problem, a very serious problem, and for all of us. You know, yesterday when you were coming here, I don't know, as I saw in that picture, I think you are always online, you are... No, there was a nice picture I saw. You were in the bus, the buses you came in. There's a picture which shows everybody in one bus busy with their mobile phone. Everybody. I don't know how it happened that all of them in the bus at one point, we are just busy with their mobile phones. They are not talking to each other, they are talking to their mobile phones. Did you see that? Yeah, there is something, I think it is on this thing. Rikurubuga. Something like that. Well, when I saw the picture, I think somebody who put it there really wanted to put you in the front of a mirror to look at yourselves. But for me, I started imagining, I said, you know, these people going to the retreat, they must be busy now. For the last 1 year, they are now trying to coordinate things back in the office, trying to catch up on something they have missed this whole past year since the last retreat. If you look, you will find it. But it was, but the picture itself looks weird, having people, 10 more, each one, even the one sitting next to the other, they are not talking, they are... Well, they might actually have been talking to each other through the mobile phone. That is also possible, instead of directly talking to the other, they could have been spending some little money on airtime, talking to each other, sitting next. But
this 14th retreat, how can we come here to this retreat like we left in the last one and not improved? How can the 14th retreat be for us like it was during the 13th and 12th and 11th and 10th, and it becomes the same? How? Because we can't learn, we don't learn, or what? And when I'm saying this, raising these questions, every day I try to follow what goes on in every sector. But you have to remind and say, you know, you remember, you know, we agreed this. You know, didn't we say this? You say, yeah. So why are you doing this? No, I'm actually going to do what you just said. No, I'm going to do it. I say, okay, but why didn't you do it? No, I'm going to do it. The kind of forgetfulness. Kibajirwa. I'm sorry. You know, it can't be natural. It can't be the normal kibajirwa we know. No, it can't be. It just can't be. It is a symptom of something else. Absolutely. You know how many times we have talked about ministries and institutions and so on, the contracts we enter into with all kinds of either service providers or others. Meaning, as we sit here, we represent our country, we represent government, we represent. You are involved with companies, private companies, or whatever, who have to do something. And every time you look at these contracts after they've been signed, you really find they are in favor of one party, and that party is not going to be ours, it is the other party. This is, I'm sure if you want, we'll go into some of these details at some point. Then you ask, he says, but suppose something goes wrong with the other one you are having a contract with. What happens to you? Do you lose? It doesn't matter how much. Do you just lose and that's okay? But even the other one gains at your expense, because everything is about the other one. The safeguards are about the other one's interest, not yours. This is a common thing. Until yesterday or today, as I'm speaking, I see these things every day. You ask, did this involve competent people on our side? Oh, was it, you know, lawyers or whichever profession that should have participated? Did it involve our people? Are they knowledgeable in these matters, in this area? They say yes. But what happened? What happened that they did not represent our interests? On this one,
we have got to do something about it, one way or the other. It can't be automatically the loser. Every case. Rwanda muri iki gice cya gatatu nanone bivira president Kagame namaganya kuko nge tubivuga ndibaza cyo uburyo yari ngavuga ati twamaze igihe cyari n'abayobozi benshi dufite igihugu cyari cyatakaje abantu igihugu kidafite abantu bafite skills abantu badafite experience ubu noneho urumva noneho natangiye kujya mu kazi mu mikorere nkaho noneho agiye kuba ariwe uyobora mu gihugu tuzi neza ku Rwanda ni igihugu gifite ni igihugu kigendera kuri systeme nyine y'ibihugu byemewe gifite branches zitandukanye niyo Kagame yaba ari umujeniyasi ntabwo yajya muri domaine zose ntiyaba umucamanza ntiyaba umunyapolitike ntiyajya muri domaine y'inteko ishinga amategeko ngo ashinge amategeko ntiyajya muri sena nti ariko impamvu ivuga ngo ntiyajyamo ni uko iyo domaine atariye ntabwo ayikoramo amagingo ye none overall cyangwa muri rusange bavuga yuko iyo myanya iri too small for him iyo myanya ni mito cyane kuri we ni nayo mpamvu bavuze bati duhinde itegeko nshinga ntabwo Kagame yava ku mwanya w'umukuru w'igihugu ngo ajye muri senate y'u Rwanda bagasanga sena y'u Rwanda uriya mwanya iriya ntebe iri too small ari ntebe ari umwanya muto cyane atawicaramo bitewe na talent afite bitewe n'ubwenge afite ahangaha rero urumva ko atangiye kujya muri deep agaragaza tumwe mu tubazo tumwe twa dondi turugaragara mu miyoborere ye atangiye kuba umuntu ubikosora ese azakosora buri kabazo kose uko abyiyumvira ese yanzira administration tuvuga yanzira yo kuganira Abdulkarimi yavugaga yanzira y'amagirirane yaba ayumva akamera ryo bakosora ikibazo ari Abdulkarimu cyangwa akamera kuri Jean-Pierre niwe twaduherukanye mu kanya narwo wonye umwanya wenda yo gufata umwanya uhagije reka mbere we mpera aho umbwire icyo wumva muri igice cya gatatu n'uyu mukuru w'isokoro umuntu wita umukuru w'igihugu ushaka kwigira ko ari uzi byose ko ari usobanukiwe na byose ko ari we ufite ibisubizo biberanye n'igihugu cyacu Bwana Jean Pierre ni mamunyumva ijambo ryanyu rekonserje nta buriya we ukurangije uvuga ngo ashaka gukosora buri kantu kose niko bimeze ariko nta nabishoboye nta skills afite zo kujya mu nzego zose hari na gato ukurikije ukuntu we abivuga wumva ko ari we mbese ukora wenyine abandi badakora urumva arababwira ati mushaka gukora mwenyine ku giti cyanyu ariko ngasanga niwe uri kwibwira niwe urimo yibwira kandi bariya abayobozi abwira nk'uko twavuze ntabwo ari abantu bamaze igihe kirekire mu buyobozi nka we abamaze igihe kirekire nibariya yishe nabo yishe n'abamuhunze n'abagize kwibwira usigayemo ku giti cye wumvise agitangira abaye nk'uvuga sekagaho ntekereza ko atari igitwenge cyane kiza ariko arangiza noneho ababwiza ukuri nyine ukuntu ababwira ibintu utabikora cyangwa kuki mu bikora gutya yarangiza ati nk'uko ubikoze ngo nk'uko uri kubitubwira ngo niko tugiye kubikora donc bagahita bumva ko ibyo bakoraga ari bibi ngo ubwo arabakosoye nabo bakamubwira bati tugiye kubikora nk'uko ubitubwiye ariko se bagerayo bakabikora urumva kuba ari ukumwikiza erega iriya ngoma nyine ingoma yarashaje uretse ko yaranabananije cyane ahubwo yaranatinze we rero ngo asanga hari iyindi mpamvu ibitera ngo yuko badakora ibintu bakagombye gukora njye niko numvaga akavuga ko ngo hari ikintu kimubitera uvuze ikintu gikomeye Jean Pierre kuko navuga ko mu bantu bari muri ya leta umuntu ufite
less education udafite ubumenyi bw'ishuri ni President Paul Kagame ayoboye abadokteri ayoboye abenjenyeri ayoboye abantu bafite skills zitandukanye babifitiye impamyabumenyi impamyabushobozi babifitiye uburambe babifitiye murabyumvise cyangwa kuvuga fata nka John Rwangombwa ko muri banke y'igihugu BNR pardon nta kuntu wambwira ngo Kagame ashobora kubwira nka Rwangombwa uburyo amanaging amafaranga aya dispatcha cyangwa aya distribute mu mabanki atandukanye niyo mpamvu ubona hari banki zabuze amafaranga ashobora kuvuga ati aya mafaranga agume muri BNR cyangwa aguma aha ngaha urumva ati tugiye kwa icyo skills cyane cyane kugira ngo ugire iyo system ya money control kuko rw'ibyinyeshya cyambaye gutegengagiza ibyo wavanye ku ntebe y'ishuri twabonye mu burezi ikibazo cya buruse tuganira buri munsi ko abarimu umushahara ikibazo cy'uko amashuri yenda kugwa ku bantu uraririmba smart classroom uyu munsi uti smart body nibyo urimo kuririmba ariko ikibazo ntabwo ari aho ngaho kiri icyo kibaho kiri smart gishobora kuza umwana ntafate mu mutwe mwarimu ntamwice ko mwarimu atize hari ibintu bifite priority uyu mugabo atumva ariko kuba atabyumva nawe si ukubera we nuko ntabyo afite ntabyo yize ntabyo yakuriyemo avuga ibimujemo ku giti cye nk'inyeshyamba bwana champion ndagira ngo aho hantu atekereje ko ntibakomeye cyane yeah definitely nibyo rwose nonese wagize ngo buriya uvuze n'abandi ariko ibagirwa nabo bakabiruka ba nuvuge ko batari mwaziriya nama na abantu mu byukuri bayoboye kandi bayobora neza nk'igihe yayobora giriya banki nyafurika hariya si ukuvuga ko aribyo byamunanira ariko afite ubwo bushobozi bwo kubigeraho ariko Kagame ntashobora kuvuga ati reka njye iruhande ndekere abantu nk'aba nabo bayobore nyine ni ikibazo gikomeye kuko usanga ibyo ari kubabwira hariya nyine twatangiye tuvuga kuriya mwiherero utafite akamaro mu by'ukuri ntawamenya niba atari uburyo bwo kujya kubishongoraho cyangwa se kubamariraho umujinya kuko ntacyo umaze abantu bari abayobozi bazi ibyo bakora mu nshingano zabo ntabwo arimo ngo bahore mu iyo myiherero mbese bariherera bagatahana iki ko wabonye ko hari igihe hajyamo n'urubyiruko abarimu iki bakabambika imyenda ya gisirikari ababikira twarabonye ejo bundi ibyo bimira ni ibintu byo kurangaza abantu hari umuntu twahoze tuganira ambwira ati buriya ibintu Kagame akora ni nko kugira ngo bamwizere ko ari kuyobora koko ari gukora ibintu nubwo abaturage hirya no hino abatangiye mu mwiherero bavuge bati buriya arayobora neza nk'umuntu ubona mu rugo ntakigenda akizembagiza akajya hanze kandi nta kintu cyo kurya cyangwa cyo guteka gihari abantu ba kera niko babikoraga ngo yakizembagiza abana yasize mu rugo bakibwira yuko yagiye kubahahira akagaruka ntacyo azanye ariko iyo yagiye babibwira ko yagiye kubahahira n'abariyo bakiye muri ya mwiherero rero abasigaye bibwira ko hari ikintu bari gukora cyangwa bari kubategura ariko cyahe kirakajya ahubwo ni ukubatuka ni ukubacunaguza aya magambo arimo asukiranya mu by'ukuri ntacyo abagezaho n'umwaka utaha ahubwo wasanga ari ibibazo iyo bagarutse aribwo byiyongera kurushaho urakoze cyane bwana Ali Abdul Karim ndagira ngo ugire icyo uvuga kuri iyi audio ya gatatu nyine aho professor Dr. Paul Kagame Semuhanuka arimo gutanga amasomo mu bantu bamurusha ubwenge mu bantu bafite experience ku burambe mu byo baba bakora none we akaba atangiye kubereka aho bipfira yavuze ati hari igihe twe tuba victime nk'abo basinya amakontra bamwe bakabunguka ariko twe nk'abanyarwanda tukaba ariko tuhazaharira nkavuga nti ikibabaje nuko ibyinshi bisohoka tuto twabibonye tukareba ukuntu wiba igihugu ukuntu ujya gusinya za kontra zirimo navuga dori mani ibintu bimena amaraso y'abanyarwanda mu kanya nasomaga inyandiko hano inyandiko nasomaga yasohotse ku gihe dakom bavuga ngo u Rwanda ruhanze amaso Perezida Trump ku mpinduka yashyira mu bucuruzi bw'amabuye y'agaciro Kagame ya porogaramu ejo bundi ku Rwanda ruzacuruza amabuye y'agaciro
ariko nkuko Obama yari yarabikoze, Obama yari yarakoze itegeko ribangamira nyine cyane cyane ibihugu bimwe na bimwe harimo nka Leta Zunze za Amerika kugura amafaranga, gukura amabuye y'agaciro avuye muri bihugu bya Dolly Money cyangwa habiri ya muri munyibutse Abdulkarim urabyibuka iriya filime yo muri iriya diama yo muri Nuza yakorewe hariya muri za West African Blood Diamond thank you Dr. Young, yeah. yes iyo filime yateye abamukatira iriya myaka ya urakoze cyane ahangara nk'iyo article yo mu gihe Dacom baravuga ngo u Rwanda ruhanze amaso bo barumva yuko Perezida wa Amerika Donald Trump ashaka kuzahindura ngo ingingo ya 15.02 1552 yakumiraga abantu bose bacuruza ibigendanye n'amabuye y'agaciro biturutse mu midugararo y'intambara kuko ni u Rwanda rufitiye icyizere ko ruzongerwa ku isoko gucuruza amabuye y'agaciro ngaho nawe munyumvire ibindi byatangajwe n'ijoni rwa ngombwa bahanze amaso Trump ahinduye itegeko baze gucuruza ndagira ngo ugaruka ngo tuvuga nyine kuri imikorere abatangiye kunenga abayobozi kandi tuzi neza ko uwamuhana ikizami hariya simple question ni atabasha no kugisubiza kuri iyo miyoborere cyane cyane ya ministeri zitandukanye cyane kuko abashaka kugaragaza ko uyu mwarimu ubizi Ali Abdulkarim Serge urakoze cyane Jean Pierre urakoze cyane ku bisobanuro mu by'ukuri akanangire ku kintu yavuze muri iyo clip cyuko ngo abayobozi bataganira n'umwicaye iruhande ataganira ngo birebye bakwiseka ngo birebye mu mira cyangwa bakireba iyo foto ngo bakwiseka ngo nabyo nyine wumvise ko navuga ngo ku mbuga asa nkaho azitsinda ngo something like that imbuga se ntibazizi bugene batuvuga ngo tubandika ku mbuga cyangwa tuba turi ku mbuga ninde umurusha kumenya imbuga ariko urabona we ntago wa mugani wo kuko Jean Pierre yigeze kubivuga ntashaka gusa nkaho atari umunyarwanda anyway ubwanyu ubwacu buri muntu wese aziko Kagame ari umuntu uvuga ngo ICT kuri we uyu wumva avuga ICT wagira ngo abana ahubwo n'umwicaye iruhande ibiriya yasekaga wagira ngo niko abantu bakwiriye kugira ubundi abandi barabikora enewe twe natwe turi mu manama ku kazi ushobora kohereza umuntu message ushaka ngo umwibutse yuko ari raising ikintu ukamwohereza kuri Ntuza muri za parliament murabibona abantu baragira aho isi igeze ubu ngubu twabaye digitalized to live in a digital world ariko Kagame icyo byerekanye biriya bintu yamaze umwanya arimo gusobanura byerekanye yuko ibyo avuga wabatabyemereramo abivuga kugira ngo gusa ngo ni show cyangwa bamwandikiye cyangwa ashyira ngo yigaragaze ngo ni igihangange ariko atanazi niyo biva niyo bigana kuko umuntu urebye abana be afite uko bangana ukareba nawe ukuntu yihindura ngo ni umuntu uri IT savvy cyangwa ni igihangange muri IT ni umuntu banashyira ubanza hari igihe yari memba w'agaciko ka IT cyangwa bya telecommunication kumva seka abantu bari kuri IT ubwe muzi yuko leta yavuze ngo n'abantu bose bagomba kubagurira za smartphone bagakoresha smartphone kugeza no ku bayobozi bantuza ba chief ni contradiction ariko yarabikoze yabaye ama telefone n'uyu munsi yabigarutseho mu muganda abaza abaturage bati mufite mufite ama telefone ati atariko dufite ikibazo cya network ahamagara fiber aramubura urumva ko harimo contradiction yes ni bikwereka umuntu ufite contradiction utazi byabavuga ubushaka kwihindura igihangange atari cyo ariko kuri njyewe rero hari n'ikindi kintu mbivanamo uretse kuba yikontradictinga ariko arimo no gushimangira cya kintu duhora tuvuga yuko abanyarwanda batagifite ubumuntu yabivuze ati kuki mudakoresha conscience nayo tukigira turi reckless sinzi wabigeze aho ngaho conscience y'umuntu n'ubumuntu bwawe kumva icyo utekereza
umuntu cyumva we nk'umuntu conscience yawe irakubwira iki conscience yawe irakubwira ngo iki ni iki ni conscience ni tumutoranye kibi ni kiza iki ni kirazira iki nago iki nagikora ntago kizira iki giragira ariko none we yayivanye mu bantu zari tuvuga tuti umuntu yica mugenzi we cyangwa akaruga mugenzi we cyangwa akica inshuti ye cyangwa akagamba n'umugabo we bagatandukanya abagore n'umugabo umugabo bakamwikira leta yamwiciye umugabo yamwiciye umwana yamwiciye musaza we yamwiciye umuvandimwe akongera iyo leta akayiramya akayikorera Serge dufite abantu basavinga muri leta ya Kagame hariya ari ba minister ari ba ambassador n'ubu ngubu batarahamba abantu babo bishwe n'inkotanyi babanyura hejuru maiti zabo ziri mu mirongoti barabizi barabibona ariko ntabwo bashobora no gukopfora ngo bavuge tuvuga kugera mu kwezi kwa kane uzabona abahutu bapfuje abantu babo no mu ntambara babandi bita ngo n'abamodora ntashobora no gukopfora arapfa agaceceka kuko abahutu kera abatutsi nibo batagiraga ijambo umuntu nta jambo agira ntabwo uri umuntu wowe uri umunyabyaha wowe uri nyirabayazana wowe waradukandamije hagati ya 1994 wowe ugomba kugira kuko nyine n'abahutu muri icyo gihe bamwe mu bari nk'interahamwe mu bari abandi bumvaga ngo umututsi yaradukandamije ubwami abami n'abatutsi baradukandamije baragize tugomba noneho kubishyura Kagame nawe nibyo arimo gukora akandamiza abahutu uziriya ndi umunyarwanda yishingiye so ntabwo bafite ijambo n'umuhutu n'umututsi ntabwo bizerana n'umugore n'umugabo ntabwo bizerana n'umukozi na work colleagues workmates ntabwo bizerana ubanza wumvise ikiganiro cya Jean Paul yatanze nijoro basobanura hari n'ikinyamakuru cyabyanditse basobanura ukuntu uriya muzungu yapfuye uriya major muzungu Jean Claude Kalisa ukuntu yapfuye kubera akazi ke yakozwe asabwe na Dani Munyuza ariko azize akazi arimo gukora kandi we yakoraga professional kuko ibintu bamusabye batuzana aya madocuma ibi ni ibiki bitwereka ibi ngibi ashobora kuba atarazi ko birimo kugenda ubusura shaka kumbwira niba ashobora kumuziza icyo ngicyo next time umuntu abonye ukuntu umuzungu yapfuye n'abaha example ya Frank Rusagara ubwo abantu bakwicara mute mukavugana uzi ko n'umuvuga noneho bagafotora niyo foto bazavuga bati ebu cyagiye twavuganaga yambwiraga ibi ngibi ko leta atayishaka cyangwa arimo gusebya leta cyangwa se arimo kwitonganya ati imyeru turimo kujyamo ni iki kutujya gutukwa gusa kuko nta kamaro bifite kuko bari abantu nibyo barimo gutekereza mutwe wabo ariko nta ushobora gukopfora bagomba guceceka twe rero serije icyo dusaba abanyarwanda ni uko Kagame nk'uko yababwiye bagomba guhambuka mu mutwe bagakoresha umutima buntu bwabo conscience yabo bakareka kuba reckless kureka kwica bagenzi babo kureka kugambanira bagenzi babo kureka guhemukira bagenzi babo iyo niyo recklessness bakava mu kinyoma bakava ikuzimu bakaza ibuntu bakagaruka ibuntu bagasanga ihuriro bagasanga P5 bagasanga FDU bagasanga PDP Manzi bagasanga PS imbere kuri bakaza tugakora tugahindura ibintu niba badashaka kujya muri politiki bajye muri amahori wacu niyo urubyiruko jambo irahari niyo urubyiruko hariho y'abagore hariho y'amatata hariho baze basanga ikintu gishobora batangiye kwidentifyinga ejo narabivuze nongere mbivuge kandi Kagame arimo gushimangira ibyo tuba tuvuga aba bantu arabivuze barize fite yabivuze tubafite kompetanse barize nta kintu bashobora kuzavuga ngo ntabwo nari mbizi ibyo barimo gukora barabizi barize baba basirikare ni professional soldiers barize barayeye ko bagomba gusigasira constitution ivuga ngo buri munyarwanda ubuzima ni ntavogera uretse n'umunyarwanda n'umuntu wari we wese ubuzima ni ntavogera noneho barimo kuvogera bakica abantu abo bantu uretse kuzajya mu gitabo cy'imbwa
igiye nikigera kuko turimo kubabwira kandi bino bintu barajya n'ibyo gukina ba ngiyewe mu biganiro bishize nigeze kuvuga ibyo tuvuga byose tugenda tubikurikira kandi bizajya kuri muri gahunda kandi ibintu turimo kwiyemeza biri muri strategy yihuriye ruko gusa nuko tugenda tubwira abantu ibintu mu gihe biba bigezemo buri bintu bigiye biba bigezemo abanyarwanda ni batandike kwitandukanya n'ikibi baze basange bagenzi babo bagire muri Libya funga kuba example ya Libya muri Libya wari umukuru wa intelligence wari nawe waruziho ibyaha byinshi cyane witwa Musa Kusa yitandukanye na Gaddafi at the hour yari timeze yitandukanye nawe aza hano bamukubita icyuhagiro avuga yitandukanye nawe avuga amabi ya Gaddafi yose ubungubu umugabo ari Qatar abanza kwitandukanya na Gaddafi bagafatirwa mu cyuho bajye bamenya aho bari ibyo ndashaka ngo abantu bantu bose babyumve bagende babimenye igihe ni iki ngiki umurongo ni uyu nguyu umwaka ni uyu iyo tubwira smart way cyangwa tubwira ngo tubwe ntabwo tuzaba nka Kagame ntabwo tuzabica no kwica turimo n'ubundi mbisubiremo ubuzima bw'umunyarwanda ubuzima bw'umuntu ntavogerwa nta muntu uzapfa nta muntu uzarengana ariko abantu barimo gukora ibintu babizi babikora babigambiriye ntabwo bazaza kutubwira ngo bwari ubwoba ntabwo bazaza tubwire ngo barantegetse kuko yararahiye ati nzarasigasira constitution ntabwo bazaza bavuge ngo iyo ntabikora bari kunyica oya nibura pfa aho kugira ngo usigasire constitution pa cyangwa resigning kuri ako kazi abafatanya cyaha ntabwo bazajya kutubwira kuko Kagame ntabwo ari wica abantu ntabwo ari urasa abantu ntabwo ari uruga abantu ntabwo ari we urimo kwambura abantu amataka yabo ntabwo ari we urimo kugenda asiratiza abaturage avuga nk'uriya mugore Ford mugabo wavuze ngo abantu baricwa n'inzara barimo gupfa uri minister ari wowe wandika ushinzwe inama z'abaministeri ibyo sutazi yuko umuturage arimo kwicwa n'inzara bakageraho noneho byabise ngo ni amapfa ubwo ngubwo ko kubwa minisitiri ubwo bukwiriye abo ngo nibo dukwiriye kuzabaza bino bintu byose buri muntu wese uri mu kibi Serge uretse ko yuko bazajya mu gitabo cy'imbwa kuko tugomba kugira bino bitabo revolution turiho cyangwa struggle turiho ni a moment to reckon igihugu cyacu kigomba guhinduka nk'uko mwabigize muri Amerika ujya kumva ukuntu baririmba Washington ujya kumva ukuntu baririmba ba Lincoln ujya kumva ukuntu baririmba ba Jefferson bari abantu bose bagize imitwarire mu mpinduka y'ibihugu byabo hano mu gihugu turimo mu UK uzi ukuntu bavuga Winston Churchill uziko no muri White House bamushyiramo muri Amerika muzi ukuntu bavuga mpuza uriya ninde uriya mwirabura Martin Luther King Dr. King ariko hakabaho n'imbwa zitavugwa ariko ziri mu gitabo cy'imbwa nk'uko ubona Hitler bamuvuga n'abari abantu bandi n'abanyarwanda rero iyo batitungukanyije tugomba kubikora kugira ngo abana bacu bazige bamenye ngo abangaba barahemutse kugira ngo guhemuka kibe kibi tugomba kureba ukuntu tugira simbo yacyo buri muntu akitandukanya n'ikibi banyarwanda Serge bakurikije ibyo Kagame babwiye bakanguke igihe n'iki kimpinduka bajye batoranye ayiza bajye ubuzimu bajye ubuntu cyangwa bagume ubuzimu tuzabandike nk'abantu bari ubuzimu n'ubundi bariho bapfuye bahagaze urakoze cyane Serge urakoze cyane Ali Abdulkarim reka twihute muri isaha nyine ya gatatu dusigaje igihe gito cyane kuri audio ya nyuma ya kane ngira ngo turangize iyo audio ya Semuhanuka none tuze dufungura n'umurongo wa telefone ku baduteze amatwi bifuza kutwunganira nimugiraho mujye rwose turabaye ijambo turangije kumva iri jambo rya Semuhanuka ni mu kanya katarambiranye reka dutege amatwi gace ka kane tuza tubaye ijambo umuduha ibitekerezo bitandukanye n'uburyo mwumvise iryo jambo namwe mutubwira icyo mwaba mwakuyemo n'ubutumwa mwamufite kuri iryo jambo and in this I don't think it's an issue of simply lacking competence. No. It's not competence.
It's just some wrongdoing that I cannot explain. Well, half of it I can try and imagine and explain by saying certainly, given all the people who were in drafting and later on signing this contract, I don't think all of us are losers. Maybe the ones who actually participated have a gain in doing things that way. For me, it's simple to come to that conclusion. The rest of us who are being represented are losers, but the ones who participated, I'm not sure whether there's no question about it. I think I have the right to think like that. But we cannot accept that this goes on. If you ask how much we've lost in this kind of carelessness or recklessness from people who deal with the public finances, it's incredible. A country like ours, at the same time, which really has limited resources, and yet, again, huge ambitions. We have huge ambitions, we have limited resources, but in between, we have people who represent us who can afford to lose as much as they can lose. So, are we matching ambitions with our actions by doing this? And worse still, by doing it forever? And it never changes? And you have, now as I said earlier, increasingly the people you say we didn't have, who should be having these capacities, the competencies. I believe it is no longer the issue. It can't be the issue of competencies. It can't be the issue of capacities. It has to do with some malaise which you must examine and get rid of. And as fast as we can. Because doing things this way does not fit into what I started explaining about us. It doesn't at all. And we will be seeing more of these things going forward with our agenda. These things will come up. And you will see somebody responsible being asked to say, explain this. And somebody says, oh, I'm sorry. The only short answer for that is, I'm sorry. I apologize. The next day, I apologize. Another week, I apologize. Another month, I apologize. That's all we have had. I don't know what we have in this. Now, let me conclude on this. In fact, much
What I have been saying is to do with, well, first of all, things done well, from which you get good results. That's one. Number two, things done not so well, sometimes really incur a huge loss from that. Maybe one or two people gain from those malpractices, but the country loses hugely. There is a third that I'm actually talking about that I'm so concerned about. It is what we don't do that we are capable of doing and that holds for us incredible potential that actually would resolve some of these other problems we are seeking to resolve. What we don't do. What we don't do at the right time that would give us what you've been needing all this time. We're just ignoring it by not thinking about it, but even when it is there in front of you, you don't see it. You don't see the potential some of these things have. And that fall within our own means that we are capable of doing. And yet we continue. Yes, we can keep congratulating ourselves for some of the good things we've done and good. That's okay. But why don't we do you have a sense of urgency? Again, given the context and the circumstances and the background I have just been referring to about our country, about us. Achieving what we have set out to achieve for ourselves is really not for the half-hearted. It's not well, later on, the hearted is half-hearted. It's one thing. You can't just, but you can't just achieve much by being half-hearted. Later on, you understand that. If you can't do much with half, then you are worse off with even that half not being there. I'm talking about being hearted. So let me wind up by hoping that we've come here settled in our minds that we can do serious business, that we can take stock, as you earlier said, that we can re-examine things, even ourselves, and see if we can reboot
ourselves to go back on track and do what we have to do, and also what the people of Rwanda are waiting for from us, or even waiting for from themselves by us enabling them to do that. Asante sana. Thank you very much. Badri tokuka ijwi ry'Abanyarwanda ngai nguko rero uwitwa umuyobozi w'u Rwanda akabatangije inama ya 14 y'umushyikirano ubwo wambwira uti mu byo yavuze mu minota 50 yose amaze avuga ari amashahawe ari amashahawe ubwo abanyiri kuyamuha barayakomye cyane kuri video barayakoma cyane kugira ngo bagaragare ko bayatanze ariko navuga yuko ntacyo bakuyemo harabona bonye rwose bafite amakaramu bandika bandikaga rwose impapuro bihuta bimwe bitaga nyine bimwe twitaga batudiktaga nyine dikte mu ishuri twandika twihuta kugira ngo utagira icyo ukikanwa ariko se dusubije amaso inyuma isomo umuyobozi uri hariya asigarana nyuma y'iminota 50 ni irihe muri iki gika cya nyuma turangije Kagame akomeza kugaruka kuri icyo kintu nyine cya sense of urgency doing business gushyiramo ibintu bifite priority gukoresha ubwenge kugira ngo umenye ikiri ukuri igifitiye abantu akamaro niyo mpamvu ikintu kiri importance akomeza sense of mutekereze aba banyarwanda miliyoni 12 dufite ariko wa mugani wavuga uti at the end of the day nyuma umunsi urangiye uhazarira n'umunyarwanda ireta y'agatsiko imaze imyaka 23 ibintu barimo kuvuga hariya Shima Abdul Karim bavuga ati Kagame yabaye antenne yacu hariya abanyarwanda baratatse nyuma y'imyaka 23 buri mwaka ni biriya amafaranga hagendera nkuko mwaba bivuga umwanya batakariza bagiye kumara icyumweru cyose bari hariya ni ukuvuga yuko akazi kahagaze mu gihugu kahagaze bazagaruke basubire mu baturage bongere bimakaze ruswa bimakaze ikene wabo bimakaze mu nyangire ibintu byose tuvuga bibi babyimakaze bamaze iminsi 5 hariya bari ku misoro y'abanyarwanda abaturage bishyura taxes kugira ngo kare agatsiko kabashe kubaho nizimbye mu magambo ari Abdul Karimu twihuta kugira ngo tuvuge mu telefone in general cyangwa muri rusange iri jambo ry'iminota 50 isomo umunyarwanda asigara n'irihe Serije urakoze cyane isomo Kagame arisozerezaho arababwira ibintu bitatu avuze arababwira ati ati hari byo mwakoze byiza arababwira hari n'ibyo mutakoze bitagenze yarize akanababwira atariko tugomba ntabwo tugomba guma dutyo ntabwo turakora ibikenewe ibikenewe ni iki tugomba ngo kandi dufite potential yo kuba twabikora atariko ntiturabikora Serije nakubwiye ni antena yacu nibyo turimo kubwira abanyarwanda ubushobozi abanyarwanda ubwacu turabufite dufite potential ubushobozi buri muri twebwe abanyarwanda iyo mpinduka rero turimo gusaba ya transformation tubwira abanyarwanda ya kwicara tukumvikana tukarebana mu jisho tukumvikana tukemera amateka yacu ayo Kagame yatangiriyeho tukayemera yuko yabaye ntabwo dushobora kuyahindura byarabaye kugeza ubu ngubu aho tudongera umurongo ngo nibirimo kuba ubu birimo kuba ariko ibizabejo tugacu dufite ubushobozi bwo kuba twabihindura nitugira ubushake
arimo kubwira ati potential dahari ariko ubushake nibwo budahari. RNC tumaze imyaka irenga 5 turaje unakwenge 6 ubu ngubu turimo kubabwira radita kumaze imyaka irenga 5 ugiye kugeza imyaka irenga 5 uyu wabwira P5 imaze imyaka igiye kugeza umwaka umwe n'igice irimo kubivuga P tukiri mashaka 3 twagumye tubivuga impinduka irakenewe na Kagame ubwe nyewe yazana arimo kuvuga atoya twananiwe ibyo twakoze twarabikoze ariko bitagenda ni byinshi kandi birahenze cyane ikiguzi cyabyo ni cyinshi cyane ubona uko arimo kuvuga amafaranga ntashobora kukosi kuko ariwe nyirabayazana ntashobora kuvuga abantu bapfuye abantu abanyarwanda bapfuye ni benshi cyane abanyarwanda barimo kwicwa n'inzara ni benshi cyane abanyarwanda bari mu magereza ni benshi cyane abanyarwanda bari muri safe houses ni benshi cyane abaguye mu rwero muri rwero ni benshi cyane abaguye za Congo ni benshi cyane abaguye abo yiciye za Burundi ni benshi cyane abagwa Uganda ni benshi cyane abanyarwanda tumaze kuba baruvumwa so mu magambo arangiye avuga ati impinduka irakenewe ni ngombwa niyo ya transformation turimo kuvuga impinduka ko Kagame atashoboye kuyitanga imyaka 2023 agomba kwegama iruhande buriya niwo kuvuga ati nananiwe ibyo twakoze twarabikoze byatunaniye ibyo twakoze twarabikoze ariko ntabwo bihagije ahubwo ibyo turimo kuvuga byinshi cyane bidushize muri asara cyane nk'igihugu nk'abanyarwanda kandi turi igihugu gikennye for the first time Kagame yemeye ko ari igihugu gikennye ifite resources nta resources gifite ubwo rero Serge njyewe nabivuze mbyemeza Kagame yafashe umunara wa radiyo itahuka arutwara kubita imbere y'umutima wa leta ye arabemera ati turananiwe ibyo bari abantu barimo kutubwira nibyo nta kigenda ibyo twakoze twaragerageje uko twakoze ariko ibitarimo kugenda nibyo byinshi cyane kandi nta buryo dufite bwo kubitunganya njyewe ndananiwe byabindi bakubwiraga ngo you don't change a winning team bibire mu kamwawe ngo oya iyi ntabwo ari winning team ahubwo ni team irimo yarwo cy'u Rwanda ago igomba kuvaho niyo ya arimo kuvuga ibyo nakabaye mvuga arimo kuvuga ibyo uvuga arimo kuvuga ibyo Kayumba yakabaye avuga arimo kuvuga mu mutwe we kuko Jean Pierre yabivuze yabivuze neza cyane mu mutwe we yacanganyikiwe ubu ngubu araryama akareba karegeye yanize akavuga uriya mugabo namwikiye iki koko akareba wakabaye mugiye inama wamubwiza ukuri Charlotte ntawuhari akareba Kayumba muri wamubwiraga ukuri ntawuhari akareba Sendashonga wagutse akamubwira atari kubona abantu bo gupfa bizazana ikibazo ntawuhari yaramwishe buriya ntaryama niyo mpamvu ahora arushye niyo mpamvu yari mu Rwanda nta mahoro abafite ayagira wenda yagiye no hanze ariko nabwo uzabirebe ntaryama so impinduka nk'amagambo makeya iyi statement yavugaga tumaze imyaka ingahe 14 tuza muri imyiherero ntacyo bizanye tumaze imyaka ingahe dutegeka ntacyo bizanye aho ubwo twakoze twarabikoze ariko nta iyi mpinduka irakenewe cyane kandi ubushobozi bw'abanyarwanda murabufite mubwifitemo potential mubwifitemo mugomba rero kwemera agira uruhande twe turahari gahunda irahari police document ya RNC twarashyize hariya hariho ibyo P5 ibyo abanyarwanda birahari ni bugufi kuzasohora police document yayo nayo ariyo mashyaka 5 ni bugufi kuzasohora police document yayo baza abanyarwanda iyo badasanze RNC bashake rimwe muri ayo mashyaka ari mu P5 cyangwa se bashake n'andi mashyaka ashaka impinduka kuko twe tuzakora n'abantu abarimo bose impinduka tuyikore tuvane abanyarwanda muri iri curaburindi ariko turibavanemo rimwe atari gatebe gatoki Serije mu magambo make nibyo ngibyo yabivuze igisubizo nongere mbisubiremo ni RNC niyo mpamvu wabonye buriya bupapura abanyarwanda barimo kumusoma batangiye kubusharinga muri Kigali yose no mu Rwanda hose barimo kugenda basharinga ya mahame yacu na biriya turimo kubizeza nibyo ngibyo ngibyo bidushingiraho kandi twewe turabyemeza no kuriya dore turimo kubivuga so Kagame yakoze cyane kuba yasanze ririya jambo ngo habwirwa benshi hakumva beneyo yabwiye abanyarwanda nibumve
abanyarwanda tubaze imitsi babwira batumva none na kigenze ubwe arabyemereye amaboko yahanitse ati hakenewe impinduka there is a big change that is needed the ambition abanyarwanda nibayigire impindukireho urakoze cyane Serge urakoze cyane Ali Abdulkarim nkuko bivuga nibyo kubona abantu banyandikira nyine hariya kuri stade ndakeka stade y'Inyamirambo banyorereza udufraya nyine tugresemo upira warurangiye sinzi wariho umupira wahabereye ntago ndamenye wariho ariko ndabona fraya kuri stade y'Inyamirambo ubwo wenda nabayoboke ni bya bindi by'igikona twavuga gejo cyo kuba rero biri gukora abaturage ni bakomeze bakora ibyo bakwiye nazo ko byose Serge Gatoy utara Jean Pierre ijambo unyemereye Gatoy mu byukuri nongera bisubiremo RNC ni igitekerezo ni idea RNC ni igitekerezo kidashobora gupfa ko ni igitekerezo kiri progressive ni igitekerezo kidahagaze ni igitekerezo kigenda gikura kuko twemerera mu kuzuzanya twemerera mu self critique twemerera yuko tu growing twebwe tugomba kuguma buri munsi dutera intambwe imbere bivuye mu bitekerezo y'abanyarwanda bivuye mu bihe tugezemo bivuye mu kwemera tuvugira mu kuri so umuntu rero wese uri progressive umuntu wese wumva yuko ashaka ejo hazaza heza areni se agomba kwiyumvamo so abavuga ngo areni se ntabwo iri mu Rwanda ntabwo iri hehe irahari buri hantu hose muri buri abanyarwanda bose Serije uzaba gutelefona bakubwira ariko kubera umutekano wacu please tubabarire uzaba abayobozi mu bayobozi bari muri leta ibyo baba batekereza murabizi mwese iyo bikubye uruhande bavuga batari ko batanca umutwe so iri hose na Kagame ubwe nuko nyine waziko RNC tamwemera kuko agomba kubazwa ibyo yakoze agomba kuzabibazwa ariko mu butabera atari ukuvuga ngo tuzamuhotera nkuko wahotera but don't make it right kugira ngo kugira ngo umuco wo guhana wongere ugaruke mu Rwanda ariko bahanisha banyuze mu kuri banyuze mu butabera banyuze mu biki so kugira ngo ubwo buriya bukiriya burahari bira n'abantu gusa bashaka ngo babyereke ariko mu mitima yabo RNC bayirimo niyo bifuza barifuza buri kintu cyose ntabwo RNC gusa rero barifuza na P5 poze woni kucyo wabonye Kagame yafunze ingabire kuki yafunze do umushahidi kuki ntaganda bamuza amahwema Bernard Ntaganda nkuko bari abantu bafite ibitekerezo ariko noneho tuzuzanya n'ibyabo n'ibyacu bya RNC n'ibyabo muri munyarwanda wese ushaka impindu kuri progressive mu new frontier turimo kubaha kandi tugomba kuderivaringa kandi tuzaba abanyarwanda byihuse cyane urakoze cyane Ali Abdulkarim yera nyingira ideas ya Rwanda na P5 bagenzi bacu bakorera muri civil society twihuta ngira clip ya Prezida Paul Kagame mu telefone kubadukurikiye bana Jean Pierre ijambo ryanyu urakoze se nakunganira arimo avuga ko ukuri mvugaho nuko ukuntu Paul Kagame arangije ijambo rye rimaze isaha mu by'ukuri abantu bazakora imyiherero ntabwo nzi ko bafite icyo bazahera kuko ubwa mbere arabadekuraje abahaye yenda icyo baganira ku buryo buri ni strategic se niko umuntu yavuga ku buryo mese nabo bumva feyira zabaho ziri noneho bagatekereza kwikosora ariko harakamye ndano mbise ari avuze nge ntemeranywaho nawe cyane nuko avuze ko Paul Kagame yumvise ijwi ryacu akaba yenda ababwiye ko bemera impinduka njyemera cyane kubera ko yaba ari ubikora ntabwo yakagombye kubivuga n'imbere y'abantu ahubwo nge ntekereza ko yagiyenda ari ubyemera pratikoma aziko nk'umuntu witwa Rusagara to mu byabagamba na Joe Mutabazi nta kindi bafungiwe bazira RNC
arubyemera yavuga ati reka tubacira urubanza batahe cyangwa se tubikore twavuga duti koko ari kwemera ibyo turi kuvuga ariko imvugo ya Kagame na biriya bintu nge ntago navuga ko mu byukuri yemera ibyo dukora twe tugomba gukora umurimo nka kugira ngo duhe uburenganzira abantu babuze kuko ko mubizi twese turabizi ko amateka yacu nta gihigeza twereka ko 10 seconds ntago kugeza ntago twereka ko abahutu bashobora kugira ubutegetsi bwabo bihariye bonyine cyangwa abatutsi bagira ubwabo bihariye rero muri RNC ukuntu bimeze ni difera kubera ko umuntu urimo wese abayumva arimo kandi ashobora gutanga ikitekerezo avuye mu bwoko bunuko ari nayo mpamvu nshimira ari wakomeje kubahamagarira abavuga ati nibaze kubera ko amarembo arakinguye ushobora kuza ukinjira basha ukanasohoka ntabwo ari kimwe no gufungirwa mwiri ya prizo ngo ni RPF RPF uyenda ushobora kuyijyamo ariko kuyivamo menya uvamo wasize babwa two rero kuba amarembo afunguye gutyo kandi tuzi neza amateka yacu ko anyway nta nubwo tuzanashobora kubana mu gihugu cye cy'ubwoko bumwe ibyo ntibishoboka irivuga abantu bagira uburenganzira bakavugana bagakorana haba kitumvikanaho bakacyumvikanaho ntibibagize ko amateka atwereka amateka ubundi ubwayo ahita akereya ikintu nyacyo nubwo tuvuga ngo RNC ni iy'umuntu ntabwo ari iy'umuntu ntabwo nibwo ariya iyo wese twayitirira umuntu runaka ni strictire abantu bagomba kwiyumvamo mu by'ukuri bakumva ko ari abanyarwanda kandi bafite gutanga igitekerezo cyabo ibyo rero bigakurura umuntu uwo ari we wese kuyisangamo niba i Kigali bavuga bati ni muze hari abantu bajya bayandika ati ese muzaza ryari batubwira bati muzaza ryari ntabwo navuga ngo ni Kagame yaduhaye welcome kuko ari uduhaye welcome yavuga ati abantu bafunzwe bazira ibya RNC ndabona ibyo bavugaga ukuri ntushobora kumva ukwenda ngo nuko ngo RNC ngo yumvise radio itahuka umufunge umuzize icyo kintu nurangiza uvuge ngo twemere impinduka ngo bari kutubwiza ukuri ngiye ntekereza ko afite uburyo yenda ashaka kubabwiramo ashaka kugira ngo abayobore inzira ya discussion bazagira ariko banateganya wa mugari kumva ko hari izindi ngufu kandi ingufu zirahari koko ntabwo ari izo dushakisha ahubwo na mvirono mu bwayo irabidufashamo kubera ko aho turi hanze nta muntu uforusa ngo nta muntu uforusa undi ngo yenda ngo ngwaze kuri kuvuga kuri radio hari abari muri RNC baravuga abatayirimo baravuga kandi nabo tubashimira ibitekerezo batanga kandi bitanga umurongo rwose umuntu wese yifuza niba avuga uti si muri RNC ariko ugatanga ibitekerezo byiza njya numva ba Emmanuel Nsenga rwose batanga ibitekerezo bimeze neza ariko batari bidekarara bavuga bati nange ni muri RNC ni ukuvuga ngo igitekerezo abantu bafite Kagame iyo arebye ibyo akora n'ibyo abantu bari hanze cyangwa se abatamwumva bakora we arabona ko ari guferinga uko byagenda kose arabibona ntaho rero yacikira uru rugamba twatangiye uretse gucisha make akumva ko imyaka ubundi kuri irahagije kandi yarabyivugiye yavuga ati abwira bari abayobozi ati imyaka ingahe yindi manda aho kugira ngo nyigemo ngomba gushaka umuntu hagomba kuzaba harabonetse unsimbura niba ntawe ni ukuvuga kubwo nzaba narafeyirinze ntekereza yuko wenda ibyo nabyo bimugarukamo akavuga ati noneho nzavuga iki noneho bizagenda gute ugasanga ko we igitekerezo afite ari ukugira ngo wamugane ahe n'abari abantu uburenganzira bwo kuvuga cyangwa gukora kuko tuzi abantu benshi bafunze nise yagize ati reka tubafungure reka abangaba bazibi tubafungure ni ibintu byinshi yagomba gukora gusa icyo wowe mbona ashyize imbere ni ukubabaza abantu ariko nawe azi neza ko ari umuntu ejo cyangwa ejo bundi afite n'urubyaro deja afite abana rwose nabo mu minsi iri imbere bakeneye kuba abanyarwanda bifuza kuba muri sosiyete y'abanyarwanda nk'uko n'abana bakaregera babyifuza mbese n'undi wese yaba yarahemukiye ibyo rero we agombye kumenya ko ari intangiriro ahubwo y'ibigomba kumubaho akamenya ko umuntu wese ari umuntu ko ntawavukiye kubabara niba ariko hari uri kubabara uyu munsi akumva ko yiyongeje indi manda bubiri yavuga ngo azageza muri 34 uwo muntu akazaba akibabara ibyo ni ukwibeshya cyane no guta igihe
ntekereza ko akwiye kubifasha hasi abanyarwanda bafite nkuko twabitangiye tubivuga abanyarwanda ni society isa naho iri complicated nubwo natwe turibo ariko burya antake turibo kugera situation biroroshye kubera ko ntago ari ngombwa kwirirwa winjira mu bintu bikugora Kagame yabyinjiyemo yiyerekana ko ari umuntu w'igihangange aba bato ni burere bamubeshya ibintu urabona na ba Clinton ariko mu by'ukuri abazungu baragusiga nyine ugasigara wenyine nta ntumenye ni wa mugazi niwe ntumenye n'iki gukubiza none se muri arabona ibyo yajyaga abwira abantu ngo arabona bitari kumugaruka bo nge ndumva twaba tugarukirije aho Serge buriya tugakomeza tukungurana inama abatwumva bose n'abadufasha mu kiganiro buriya nabo rwose bafite ibitekerezo reka mbembaretse urakoze cyane Jean Pierre nk'uko ubivuga ni nako biteye katwakira ibitekerezo by'abaduteza amatwi babanye natwe muri iki kiganiro kugira ngo duhererekanye ijambo ku murongo wa telefone hari abantu benshi rwose bifuza kugira icyo bavuga reka mere kuri honorable Kabera Enoke ikaze mu kiganiro no munyumva ijambo riryanyu halo Serge Banyumba umugoroba mwiza turakumva neza ya mwiriwe ndadusuhuje nsuhuje nari na Jean Pierre n'abandi batwumva ntabwo nakurikiye ikiganiro cyose ariko isukuru nayumvise na za komantere mwakoze nagiye nzumva nagira ngo yenda mbere aho watangiriye ku muganda umuganda biriya byo kwifotoza ikintu bita plagiat murakizi umuganda wawuzanye ni Habyarimana nubwo nawe yawuvanye kuri sarongo yo kwa Mobutu ariko nk'uko wabivuze niwe yitirira ikintu kitari icyawe kugera nubwo Abongereza bavuga ngo Kagame niwe wazanye umuganda yifotoza rimwe mu cyumweru cyangwa rimwe mu kwezi biba bikwereka umuco wo kutemera ubuswa bwawe icya kabiri yavuze ibintu bya smart classroom cyangwa classroom bizahuriraho icyo bivuze ni uko bari benshi ari we ari premier minister nigeze kukohereza agatexte ko mu mirasire muri Huye ireme ry'uburezi yashyiriye inyuma kubera kutagira amashanyarazi uze wagira smart classroom cyangwa smart yindi iyo ari yo yose udafite amashanyarazi aho bivuga ko za rezo zicika ibyo nabyo ugomba no kuba ufite internet ihoraho n'ubushobozi bwo kumentaninga umugani w'intara y'unyereshe ugira ngo urambeshya sinzi impamvu ahora muri iyo disikuru cyakora naje kubibona aravuga yagera hagati akigira mu cyongereza kugira ngo abanyarwanda batazabyumva hari akantu yavuze numva ari ikibazo koko gikwiye kwibazwaho kuki ari twe aho nanjye nabyemera ariko igisubizo twewe ntarimo nigeze kuvuga ubushize ko iyo avuga biriya biba bimeze nk'ibyo bita muri psikoloji bita introspection introspection ubundi mu cyongereza ni ukuvuga ngo ni examination or observation of one's own mental and emotional process aba ni mitwe we arimo yisoma atekereza ariko ataza aho ari arota akavuga ko leta hari ibibazo ko abantu yavuze ngo headless hari umutima bagira kuba atunga abandi intoki bakibagirwa yavuze ibya kontra mu bantu bakandika za kontra bakiga ariko ngo twe ntitwunguke ngo bareba abazandika rero ngo barunguka ndi ukora kontra utari ndi ukora kontra ya convention center ku mafaranga ahenze itazagira icyo yiriza wagahora mu ndege ubwo ninde wunguka nindi ufata amafaranga nk'uko imbarage byandika ya cye sosiyare akayidevariza akayajyana muri amerika ntitumenye aho biri akayashyira mu mishinga ya Clinton nindi ubikora
abantu bavana n'ijisho banga n'icyo wa mugani wa muririzi mu makonta kontra zose mu zirebe u Rwanda n'indangura ntendwa ngacuruza mpombo niwe wagize amafaranga ugakora mu ndege uragura indege ukagira abagenzi cyangwa abantu badafite purchasing power bavuze ibya irigasiyo bavuze ibya karisimba ibyo byose bavuga na Rukarara abajura barahari niwumva wivuga bigasanga rero ko afite ikibazo cy'uko ushaka aho ndanyuranya na Jean Pierre yavuze ngo yatanze umurongo cyangwa se gahunda y'ibyo bakwigira ntawe yatanze yatangiye yibaza arangije arabatuka nta mutima bagira kugira ngo ugoreka no kumutuka we ariko yavuze uba abantu batagira umutima nanone yavuze amateka yacu ye yavuze we ntaba arimo nibaze nkubuze amateka nk'uko wigeze kubivuga kuki ariko se byabaye ntabwo ari twe twenyine ahubwo twe impamvu yageze hariya niyo abantu babaye abashumba se nk'uko muri mwe nijya kumubona abashumba yufashe inkoni iri rigid yumye idashobora itagondeka ugashaka guhuza imitwe ibiri bigenda bite yavunika abarundi byababayeho no mu bindi bihugu bajya mu mishyikirano kuko twagiye mu mishyikirano byagenze gute intagondwa iyo inkoni udashobora kuyigonda abanyarwanda naho hari ikibazo ugashaka guhuza imitwe iravunika sinzi niba yigeze cyangwa muri iyo introspection yige abona uruhare rwe agashaka kujijisha nawe navuga ati twagize ibibazo ariko dukwiye kwihuta tukajya mu majyambere tukibagirwa ni gusimbuka niyo ngo iyo habaye ibibazo nk'ibyo abantu murabanza mukicara ariko ukiharira ijambo ukumva abandi abahutu iriya disikuru yo kuvuga ngo santima bazishyire mu kabati ntibigere mu majyambere yahoraga bibwira abacitse ntabwo tuzakimubabarira ntubare kukibwira abanyarwanda bamwe abana bahunga ibyaha byabashe sindi umunyarwanda se wayivuga ejo bundi none si ubwo waba utangiye kunga bya bice byavunitse se yagizemo uruhare hagomba kubanza abantu bakicarana imitima igatuza deni mukajya imbere naho yitangiye kubakira ku musenyi ukorosa amajyambere indege twiruke santima se wazishyira mu kabati kuti iyo zifungiremo zivamo kuko kubanza ukazoroshya afite ikibazo gikomeye cy'uko we yaba ari wa mugani umunara wa ariko we aba yibagiye ko arimo ariko icyiza nabonyemo ni ukuvuga ati we failed leta nta kigenda nta mafaranga mutima tugira ubwo se agenda araza kuvuga iyi abantu bazigira igahubu ati ntabwo turi abaswa tumaze imyaka ingahe turi igihugu gikennye yabyivugiye ufite huge ambition so bavuga ngo uzagura indege uzubaka inzu ingana kuriya udafite nyine umutungo ubundi ugomba kumenya uwo uri we wamara kumenya uwo uri we ukagenda gahoro gahoro ntuguruke kandi udafite amababa ngira ngo yenda ikindi gikomeye nabonyemo ni ibyo bita body language yatangiye abantu bo basuka burya arabanza agatangira agakanga impanga agatangira mu ruswa agashaka kuvuga icyongereza sinzi niba ari cyiza cyane noneho n'igitekerezo ukakibura ubu ni perezida ubu witeguriwe disikuru ukanakora purakitisi ukaza ugatanga umurongo mumbwira ko abantu ari abajura ukagira umutima ko kontara zikorwa nabi ziriya ntoki yatumaga abandi mumbwire uwo zireba cyane ntabwo ari we reka yenda ndekera aho ndumva n'abandi bakeneye ijambo murakoze
urakoze cyane honorable Kabera uburyo rwose utwunganiye nibyo wakibaza wa mugani nyuma yari yajambo icyo bajyanye ariko wenda ukiraho wabonaga bandika bariya babandika ziriya note aho ntibazijugunya muri pubere amaze gusohoka mu cyumba biriya ntabwo ari ukwandika ni nka biriya ibyo kuri telefone avuga bagurira abantu telefone kugira ngo amafaranga asohoke bakabafatira n'isata buguzi kugira ngo kampani zabo zunguke abantu wirinda kuvugana n'undi kugira ngo atazaguhindura kugira ngo werekane yuko hari icyo ukora ni ukujijisha ukandika ubusa ugashushanya ndetse wahari wakwandika kuri hetwe nta mutima ugira ko turi abajura ariwe wivuga ati ko dukora kontara nabi reka ngo burujye kontara nabi iriya kibuye power one hari iriya gaz metano yahinduye amakampani inshuro eshanu bwa mbere byari miliyoni zitarenze 30 z'amadolari bayirangije igeze hafi kuri 200 ubwo se kontara idakoze urivuga ko banaburanye rwose iri uriya ruganda rwa kabuye haruguze miliyoni bari 600 ariko batwara spare parts zirengeje miliyari 2 ni ibintu birimo auditeur general muri Orenforo na New Times na nabibabwiye nibyo birimo kwa auditeur general New Times ikitwa ko ari prive ariko ikajya kwimprimisha ibinyamakuru muri primary ya Orenforo yakwishyuza abatikici babideriva barabizi hanyuma bagiye byari muri raporo ya auditeur general bakadukubita ku ntoki mu bucecetse none uzi gukora kontara nini ufashe amafaranga y'abaturage uyagiza yawe by the way na FPR yarayiye kuko ibintu byose abigira ibye kandi nta munyarwanda utari muri FPR indege zikabize nozo kontara mbibwo ni iyi iyo ufashe amafaranga bagujije utarayabyaza inyungu ukayatemberamo ukagura jeti purize ukayiha umuhungu wawe ukayiha abishwa bawe amazu ubwo se uba ushaka kuvuga iki ruswa se ashaka kuvuga ni Ferwafa yatanze isoko barangiza abantu bagafungwa kugira ngo babihe horizoni cyo si abasirikare uba ushaka kuvuga iki nawe biriya barabizi kandi barabizi ni ibintu bazi ku mugaragaro meya aba ariwe perezida wa FPR nibo batanga amasoko atabikoze ikibazo isoko umuntu aribona ntekereza rero ko abantu barumiwe baba bashaka kuvuga nta bashaka ko bimuturukaho ni ukureba hasi ukanandika batavuga ngo ntibakurikiye ariko kubirinda no kuvugana n'undi ko abantu bararegana hari n'abagiye baregana bagiye babizira urakoze cyane urakoze cyane honorable Enoch Kabera Ali Abdulkarim Jean Pierre murabyumva ingero mugenzi wacu aduhaye ariko mbere ko nkomeza ku bandi reka twumve ibitekerezo by'abaturage mu mujyi wa Kigali ngo bifuza yuko iyi uyu mweru wa 14 wakosora maze mumbwire inshuro bimaze igihe bivugwa hakosowe iki mutakaboye kuri iyi nkuru turacyari mu Rwanda kuri wa gatandatu nibwo biteganyijwe ko inama y'umwiherero ku nshuro ya 14 itangira mu Rwanda ni inama ngarukamwaka ihuza abategetsi bakuru b'igihugu kuri iyi nshuro iyi nama byitezwe ko izareba mu izabera mu kigo cya gisirikare igabiro mu burasirazuba bw'u Rwanda ikazamara iminsi 5 abategetsi bakuru b'igihugu bazaba basuzumira hamwe ibyo igihugu kimaze kugeraho mu iterambere banareba bimwe mu by'ibanze bagomba gukora biteza imbere igihugu mu gushaka kumenya ibyo abaturage bifuza kuri iyi nama yazibandaho bagenzi bacu Eric Bagirubusa yaganiriye n'abatuye n'abaturage ndetse n'abagenda mu mujyi wa Kigali nimwumve ibyo baganiriye urebye umutekano urahari ariko noneho ihari zibanze kigaragara nuko hariho akenera umuturage akamubona ariko umuturage akeneye umuyobozi kumubona habamo ikibazo bashyize imbaraga nyinshi zihagije
no kuvuga duhagurukiraho ikintu cyo cya fondation ibintu byose byashoboka cyanye murunga bangabo byendanye n'ibyo cyude yatangaza kubona aho umuntu ashaka kujya nk'umusishuro cya gatatu kodesh ni mpango akaba ari mu cya kabiri ubu biraganisha hehe bakabanza kumva n'icyo bagiye kugeza ku muturage ariko nawe bakabanza kumugisha inama ese bakumva kumva nawe uburyo acyakira atabwo ku muturage bagiye bavuga mu rusa ikigaragara cyo iraho bizi nubwo banabirwanya bagerageza ubushuti bwose bushoboka bakayirwanya ariko irahari ariko nuvuga ngo nubwi na niyo mu nzego zo hasi zizingana igoranye cyane ariyo n'imbogamizi niyo mu nzego zibanza ni ukuvuga ngo rero murifuza ko muri iyi nama y'umwiherero ibyo bintu babiganiraho nabyo babiganiraho kuko urumva nabyo ni inzitizi niba hari ibyo ugeraho ngenda bikundu hasa gusa ngenda kureba ku giti cyanjye ariko rero indi mbogamizi yindi ikabije no kugira icyo yageraho ni gute ushobora kuvuga ngo umuturage ajyanye urukwavu cyangwa se ajyanye inkoko mu isoko agiye gushaka amafaranga nta mafaranga yari afite noneho bakayamubaza mbere yo kugira ngo agurishe nawe arayakuraheye agiye kuyashaka kubera ko yayakeneye none babanje kuyamubaza ubundi hagumye gusora nde ucuruza inama kwiga abayobozi baba batubereye maso bagomba nyine kucyigaho bakakivugaho nkatwe nyine duciriritse bakareba uburyo batubonera genda nk'akazi nk'imirimo tukabonaho ko ayo mafaranga akabasha kutubesha kuri iyo nama y'umwiherero wa guverinoma nge icyo nasaba cyane ni uko ubuyobozi bw'igihugu bwose bushyirwaho n'uwiteka icya mbere mwihariko wa mbere babanze bashyira imbere gusenga icya kabiri bashishikarize abaturage gukora nibasenga abaturage bagakora igihugu kizatera imbere mu zindi nzego imibereho y'abaturage muri iki gihe turi muri krize ekonomike ikigaragara ni uko mu rwanda turi muri krize ekonomike kandi impinduramatwara iyo ariyo yose igira ingaruka ku myumvire ntabwo twese twumva ibintu kimwe kugira ngo rero ibintu bihinduke ni uko hari imbaraga zigomba gushyirwamo cyane kugira ngo abantu bumve icyerekezo igihugu kiriho reza hari bamwe babumva ko ibyo leta nibabwira atari byo ariko tugomba kugira iyerekwa vision tukavuga tuti ese aho dushaka kwerekeza igihugu cyacu ni hehe ese ubundi perezida gahunda ariho n'iyerekwa ariho abamuyoborera bari inyuma ye ubundi nabo bari muri iryo yerekwa wowe ubibona ute njye kubona kwanjye mbibonamo kubiri hari abafite iyerekwa nk'iryo ariko harimo n'abasahurira mu nduru wowe urumva baganira kuki bumva cyafasha umuturage bariya bakomeye nibo babizi naho ngewese ko ntegekwa bigaragara ikibazo cy'imisoro cyo ntawagitindaho kikwirevuye hejuru nk'iyo ukora igishoro wenda gifite nka miliyoni nangwa se 300,000 nangwa se 200,000 so urumva ko umuntu wa miliyoni 5 ufite ntabwo yahura na za miliyoni 2 nangwa imwe ntabwo tuvuga ko igihugu kitagomba gusora kigomba gusora kandi abaturage bacyo bagasora ariko bigaterwa n'idandite y'ikintu akora niba ufite igishoro cya 300,000 ntabwo wakwiye gutanga igishoro kingana ufite miliyoni murifuza rero ko mu nama w'umwiherero ugiye kuba ku nshuro ya 17 nacyo bakiganiraho bakiganiraho kabisa ikibazo cy'imisoro cyo kiri hejuru cyane kuko ntago wakina business umusoro urimo kuruta icyo ukora bavuge no ku kibazo cy'inzererezi bagerageze kuba abana bafata neza hari igikondo ntago ameze neza nuko bitaga ari heza baba babafata babinjiza bakabakubitagura bakabamenagura ukuntu ni ibintu bidashimishije kabisa nk'igihugu muri rusange ikibazo cy'abazunguzayi abantu murumva babivugaho iki ikintu twumva babivugaho turumva yuko bashakirana abahantu bakorera yenda nk'abadafite nk'amikoro bakaba babaha nk'imfashanyo bwoko imfashanyo yo kugira ngo babe babaguriza nabo babashe kwiteza imbere bakabereka aho bakorera noneho bakajya babasha kubona uko bishyura bakaba bava mu muhanda abantu bo mu muhanda ntabwo ari inyamaswa ni abantu baba bashaka imibereho ni abantu b'abanyarwanda bashaka kuzamuka bakabaho nk'uko nabo babyifuza kuko ntawanga ejo hazaza heza so nkavuga ngo rero bamaze gushaka ahantu babashyira amasoko yabo akaboneka byaba byiza
abo ni bamwe mu banyarwanda bavuga ibyo bumva byasuzumirwa mu nama ngaruka mwaka ya 14 y'umwiherero ihuza abategetsi bakuru b'u Rwanda Tadita huka ijwi ry'abanyarwanda ibyo ni bitekerezo by'abanyarwanda mu mujyi wa Kigali bahaye radio ijwi rya Amerika hari ibyo bagarutseho hari ikibazo cy'imisoro tuhora tuvuga imisoro abanyarwanda bakenye hari guhutaza abashakisha ubuzima bwabo mu mujyi wa Kigali abazunguzayi hari wavuze ati hari yerekwa hari vision ya nyakubahwa hari vision ya Kagame ingo ni yerekwa niko umuturage yabivuze hari abatayumva urumva icyo yavuze hari ibibazo bihari ni byinshi cyane tuvuze n'ikibazo cy'ubutaka mu Rwanda gahunda y'ubutaka kwandikisha ubutaka kwirukana abantu mu butaka bwabo kiriya kibazo ntago gisaba gusubira mu mwiherero izo service Kagame bavuga ntago zisaba gusubiza abayobozi mu mwiherero icyo bisaba nuko buri wese yubaha kuke ntasangarirwe kuke abasenyewe mu byabo bagahabwa ingurane kandi bakaha amafaranga yabo uko yuzuye kuruta kubaha intica n'ikizi agahinda k'abaturage ni kenshi mu gihe hano tuvuga uyu mwiherero 14 hano dufite amaclip y'abaturage hirya no hino barimo gutabaza ku maradi atandukanye barara mu biraro nk'inka abandi barara muri toilette abandi mu aho babashe kubona umusarani bakararamo ikibazo kirahari cy'ubutegetsi bubi naho iyo iryo yerekwa rya vision umuturage avuga ntabwo ndizi ku murongo telefone twihuta reka mpere kuri hari umuntu ufite umurongo telefone urangizwa na 71 0 71 0 twumvira kuri rya ejo uwo muntu ndumva arimo kwiganirira 71 0 mutukumva ikaze mu kiganiro cya Radita Uka urakoze cyane gutega amatwi radio utahuka bwana Byiringiro Zephane Byiringiro twihuta ijambo ryanyu igitekerezo turacyakira urakoze Serge kumva akanya kandi nkasuhuza abo bantu bose mwari kumwe cyane cyane Dukarimu na Ndamukumbuye kandi ariko hari numvise na Jean Pierre numvise na Honorable bose ndabasuhuje ugize neza kuwushyiraho ka clip k'abaturage bavuga ibintu bakeneye kumva muri cyangwa se byagomba kwigwa muri muri uriya mwiherero bigatuma Serge njya ku kibazo wibajije ati kubera iki umukuru w'igihugu agezeho ukavuga igice kinini cy'ijambo rye cyo gufungura yanuza akarivuga mu Cyongereza ahangaha ni ukwerekana yuko umukuru w'igihugu cy'u Rwanda nta skills afite d'administration ntabwo hariya agiye kubwira n'abantu ngo bari hari imbere ye ntabwo ari babwira gusa iyo agiye hariya akoranije abakuru b'igihugu bose akabishyira kuri radiyo n'abanyarwanda bose abwira ababwira ibibazo biri bugirwa akabereka akabizi kandi akabereka yuko abo bantu baje kubishakira ibisubizo ntabwo ari bariya cyane cyane ababwira igihugu cyose cyane cyane ko abatumiye mu mwaka w'amatora kuko ikintu cya mbere bagamije bashaka ni ukugira ngo babone bagarure imaje yaragiye barabibonye imaje kugira ngo bazamutore bavuga ati turamwishimiye yatwumvise yerekane ko twumva noneho ibintu noneho agiye kubivuga mu Cyongereza arabibwira abanyamerika bongereza bo hanze abo mu Rwanda uretse n'abo bagaru barimo abangaba bamaze kuvuga ibyo bashaka kubavuga nabo babamuri imbere nka batanu cyangwa se icumi ku ijana muri bariya bumvise ibyo yavuze ikimubashe cyane cyane nuko iyo urebye amadiskuru yagiye avuga muri iyi okasiyo iyo mwiherero yose yerekana ko abo bantu bari aho
bamuri imbere bamwumva ntacyo bazi gukora ntacyo bashoboye bafite ubwenge yenda ariko nta n'umwe ntibigeze bagera ibyo wa muganga ubushize ntabwo bigeze babikorera babishyira mu bikorwa ibyo nta n'umwe bakibyibuka ntacyo ariko ntakibazo iki abo bantu niba ntacyo bashoboye gukora bamubwiye ko ari we wenyine ushoboye utagira amakosa abandi bose bagira amakosa yes ngo barabivuga ngo ayo musore imyaka cumi n'umwe bavuga ngo ayo musore akanze akabagarura buri mwaka akaza akababwira ntabipfumwe ntabyohamwe ntabaswamwe ntacyo muzi ukagira ngo iyo akoresha abantu nk'abo abizi kandi akabivuga imbere kuri radiyo abwira abaturage abona yuko wowe resiposibilite ye ni iyihe ntayo kuko we yarayifite yazanaga yagombye kureba abantu bamwumva bumva yamuzanye yarazamanse ibyo ashaka kugeraho bakabishyira mu bikorwa nta konsiyanse bafite ariko kutagira konsiyanse nk'iki ni kubera ko bari abantu iyo bagiye benshi baba bahiye muri RPF muri RPF bagomba kumvira umukuru wayo bago ibyo avuze ibyo atekereje ibyo yifuje n'ibyo bagomba kureba mbere y'ibindi byose mbere y'ibyo bagomba gukora tekinike ntibareba konsiyanse yabo ntabwo bayishyira imbere ntibashobora kuko bayishyize imbere ahubwo bakwiruka basohoka bagenda iyo ntihawundi ntibasubirinda ntakundi babigeza ntibabe bareba ibyabo bareba iby' umukuru niko yameze niko yagombye gukora ntibasubundi uko yikurikiye se mpanuka ntiyibeshye agutse umutwe iyo yarahiye kuzakurikira ibyo FPR ikora ivuga ishaka ukaba ugakora ibindi konsiyanse yawe ikubwira bagutse umutwe aho rero aha ndabwira mushuti wanjye ari ushaka kwandika igitabo cy'abagabo n'abimbwa icyo gitabo gihe usinga n'abantu uri hariya ukora ibyo ushinzwe yashaka gukoresha n'ibyo wakora utirigeze yitandukanya nabo yitandukanya na sekibi na semuhanuka agakomeza gukora ibyo ngibyo ntabwo ngo ntabwo ngo kugira ngo ushyire mu gitabo kindi kitari icyo uyavuze mu kanya